inkuba y'Imana muyihimbaze muramye yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose yewe mu ndirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri apulikasiyo ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM ikaze mu kiganiro impano no kuramya ikiganiro wateguriwe kandi giye kugezwaho nange Celeste Habimana aho ndi kumwe na mugenzi wanjye Valence Uwimana na ukubutse hariya Busogo mu karere ka Musanze n'ubundi muri gahunda z'impano no kuramya ndetse no kugenda dusangira amakuru y'ibibera hirya no hino mu ijambo ry'Imana tonto w'abapeti Valence aha toto wana Valence Uwimana bakurike amakuru ni meza Celeste umeze neza bobo imvura zeruguriri imvura yiriwe yakamejeje hariya mu karere ka Musanze cyane cyane hariya Ibusogo bahabona nyine hariya hose misozi yiriwe itenyanga ijojo bimvura gusa ariko byagenze neza byagenze neza gitaramo twarimo cyakorari Gospel Shiners hariya muri muri za Ibusogo nyine buni muri Sayuara nyine shami rya Busogo ndagira ngo nkubwire ko rwose igitaramo cyabereye ahantu rwose n'imvura nubwo yabwo imeze ititabageraho yari muri stade aya muri stade okay abantu bari baje amakorali yaje baririmba bishyushye byari buryohe byari buryohe gusa gusa okay dore amakuru rero tugiye kubasangiza muri kino kiganiro i Kigali barifuza ko amateraniro makuru ku rusengero rwabo ariho bazayakorera iri korara batwara mucyo ndetse na korara mucyo wa Kristo ziteguye igitaramo cyo kubaka urusengero rwa Kakiru bati tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024 tuzahurire Kakiru tuzangira ibyiza turi kubategurira mu karere ka Ngoma muri Firidi y'Amajyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda korara abavandimwe ku itorero rya Karama mu ntara y'Ivugabutumwa ya Jarama igiye kumurika indirimbo z'amajwi ndetse n'amashusho bati duhure ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatatu 2024 maze kandi Nyabihu muri Firidi y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba bw'u Rwanda korari reba ku mukiza ku itorero rya Batikoti mu mizi y'ibirunga bya Karisimbi ni muna rafiko mtunga nundi ya Karisimbi hali ya rgoose Karisimbi na yo muru yu mgoro baya murikaga indi li mbonsha igitara mocha jenze kuti tulaza kuwa tuku mvao kwa igitara mocha jenze mkarele kachirehe Firidi ya majepe wala selazua bukuru kwa anda kwa rara mtunga buheru kwa kwa itoro ya muri ni muna rafiko mtunga ya matairo ya tushirisha indi li mboza yo za zumu zingo wakabiri chuminerjiri bimeze tigizo indi li mbo tulaza kubijumba mkarele kakaro wenji muri Firidi ya majepe korari muri yo kwitoro rya gasura mu ntara ivugaho tumwakibuye zashyira indirimbo zayo ku mugaragaro ku isabato tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024 imuhanga kandi muri Central Rwanda Field Olive Umuhoza ukwitoro rya gahogo mu ntara ivugaho tumwakibuye gitarama avuga ko amasezerano y'Imana atuma yihanganira ibimubangamiye ati yabivutanze mu ndirimbo yise ambereye ikinya bitabyo ndirimbo turaza kuyumva twumve nibyo yatutangarije mu karere ka Nyanza
Central Rwanda Freedom Chorale turi mu rugendo kwitorero rya Shyira irakugezaho gahunda y'ibikorwa byivuga butumwa by'umwaka w'2024 naho mu karere ka Ruhango korari umunezero kwitorero rya Rwesero mu ntara y'ubutumwa kabagari iri gushyira imbaraga mu gukora umuzingo wa mbere ndirimbo z'amajwi tubafitiye kandi n'ikiganiro bikosoke umwihariko w'impano no kuramya umutumirwa w'uyu munsi imwarimu wa muzika Mahimana Gerard atubwira ajyakosoka mu mwanya wo kwiga indirimbo zo mu gitabo mu gihe cy'ishuri ryo ku isabato turaganira kandi dufite n'insanganyamatsiko Valence turungura nayo itekerezo yes ujya gusanga ari ahantu hamwe na hamwe usanga nta bitaramo bijya bibayo by'amakorari ugasanga niba ari ugusenga gahunda yo kuramya irangiye nyuma yaho urusengero ugasanga rurafunga bagahita barufunga rwose bakitahira wahagera ukabura n'inyoni itamba ibyo bintu bikasa nabi rero mbese hari ibi bitaramo bisaba zimye ikaza indi ikaza ese ahubwo si ubwo nyuma ya gahunda yo kuramya ushobora kwibaza uti abizera cyangwa se wenda n'urubyiruko babahugijwe n'iki baba ari hehe nabyo rero ibyo donc occupation yabo ubundi rusengero ntabwo rukwiye gufungwa umunsi wose ku isabato rukwiye gufungurwa ibitaramo bikaba mbese nyuma ya gahunda yo kuramya burya haba hakwiye kuba n'ikindi imyiherero amahugurwa ese ibyo byaba bimaze iki ibi bitaramo aha rero turaza no kumva Murera Frigence agira icyo avuga kuri iyi ngingo kuba ibitaramo byaba bimara iki rwa rusengero ya ntara kandi ugasanga wenda iryo torero rifite umuntu witwa ngo ngo ahagarariye amakorari no muri iyo ntara ivuga butumwa ugasanga ngo hari umuntu uhagarariye amakorari turabona urusengero si n'urusengero hari n'intara ishobora kurangira nta gitaramo kibaye cyane Nani rwose igihembwe kikaza ikindi kikaza nta gitaramo nta mahugurwa nta ngando nta mwiherero nta jia wabonaho nta jia nta gitaramo nta gitaramo cya korari nta cya FM nta cya jia nta cy'abana boring ubwo ubese ugasanga hahora ubukonje gusa abizere bavuyemo bahita bashaka uburyo batarasiriza kutubara hafi aho abandi bakajya kureba imipira abandi bakajya gukina ku maradiyo iresi abandi bakajya gukina mbese ni byabi ndingwa amaboko atagira icyo gukora satani ayashakira icyo gukora ariko iyo ahantu hari ibitaramo nk'ibyo turaza kumenya ngo bigenda gute noneho binyuranye nuko byari kugenda reka nkubwire ko ushobora gusanga links twagusangije z'indirimbo umukozi ku murimo yakora ubutumwa buheruka yo kwitoro rya Murindi ambere ikinya ya Olivier Umuhoza nazamurwa ndirimbo nshya ya The Clarion Choral Ministry muri Kigali by Lingo Church ubuzima ndirimbo ya Gloria Family Choir yo kuri kaminuza Nyagatare SD Church Kalemo ni impande iheruka yo kwitoro rya Mugari ivuze impanda indirimbo ya Korali Ishimwe rya Kristo yo kwitoro rya Murama ndaje ndirimbo ya Hallelujah Family yo ku Gisenyi hariya kuri Gates of Hope SDA Church isezerano indirimbo y'abacunguwe kwaya yo kwitoro rya Gahama nsanga indirimbo ya Korali Abungeri Family kwaya yo kwitoro rya Kabarore hariya muri Gatibo izi ndirimbo rero ushobora kuzireba twagwaye link izi kugezaho mu buryo bworoshye ugahita ubasha kumenya ngo niki kiri muri izi ndirimbo ubutumwa burimo ni ubuhe kugira ngo ubusangize n'abandi reka duhere mu bitaramo byabaye mu kanya ndetse n'ibyabaye duhere iyi batikoti se duhere batikoti mu miziki irunga cya Karisimbi tikoti hafi aho ubureba n'ibya Nyiragongo na za Nyamuragira barahamagara kuki baracaye kugira ngo bahuze ibitekerezo natwe baraduhamagara kuri 0783 17 6 97 cyangwa 0728 66 82 82 66 cyangwa se ushobora kutwandikira kuri 0785 25 958 iyo nimero no kuri WhatsApp hanyuma kuri Facebook naho munyarukire mutanga ibitekerezo turahari kandi turabisoma Facebook yacu nijwi ry'ibyiringiro radio FM 106.6 n'ibice binini kuri TuneIn namwe turi kumwe turabizi namwe mukomeze mutube hafi okay batikoti tariki ya 24 z'ukwa gatatu 2024 bamurikaga indirimbo zabo mbese igitaramo cyagenze gute twabahamagaye
mukigani imana no kuramya reka tujye mu miziki irunga cya Karisimbi mu karere ka Nyabihu rutoro rya Advance mu wa 7 rya Batikoti ni muntu arivuga butumwa ya Karisimbi korari reba kumukiza muri uyu mugoroba wo kuwa 24 ndetse yahere mu gitondo yamurikaga ibihangano byayo ndi kumwe na Nirora Joseph uzina none ku kazina ka Benjamin ni prezida wa korari Benjamin amakuru ki igitaramo kigenze gute muri aya masaha 11 n'igice tuvugana igitaramo kigenze neza igitaramo cyarwishushe nubwo abizera ndibari gushaka gutakora ari ubuzima bushya yo kuyikora ikomeje kubataramira igitaramo kimeze neza cyane cyashubijwe n'ikirero Benjamin cyashubijwe n'amafaranga twatumye atandukanye hirya no hino naro nshitari iheruka niwacu abizera babyishimiye cyane ndibareba ubwuzu bari bafite kandi n'umukuru w'itorero urabyumvise abusobanure ayo makorari ni nk'ayahe uvuga uti yadufashije abanye natwe reka tuyavuge mu izina hari ubuzima bushya bwo kuyikora hakabaho korari abahiriwemo gasesero hakabaho korari nzira kuri Batikoti hakabaho amakorari ishyurenga rya kabasa ubugingo bushya ntabwo yaje ubugingo bushya ntabwo yaje ntabwo yabonetse ntabwo byakunze ariko abantu baje kureba igitaramo baje ari benshi nuko twagize ikibazo cy'imvura ariko abantu baje ari benshi imvura yatangiye kugwa saa ngaho imvura iguye saa 9 ntabwo yakomye mu nkokora abizera kuko urumva imvura iguye aho imvura yaho ntabwo iba yoroshye kuyimuka mukajya mu rusengero ntabwo byabaye ikibazo cyatumye wenda n'abizera bamwe bataha n'abizera batashe na korari yaturutse ku Murama mu ndara Murama nayo yaje igiye buno bwishe buno niba biri kugira ngo kushashwara bimwe bigaragara imvura ndo yateye abandi ubwo yaje kugenza make igitaramo kirakomeza byagenze gute cyakomereje mu rusengero cyakomereje mu rusengero ubu rero tuvugana saa 11 n'igice se mwarangije nonsi abantu bitabiriye kubatera inkunga byagenze gute ubu bitabiriye nonje perezida w'ishyirahamwe mukuru bari mu mafaranga ari kubara n'abandi ngabandi bagera muri bataratu bari kubara amafaranga natwe ndose twamenye umubare ko dukurikije ni ingunga itubutse ntabwo imvura yabakomye mu nkokora ngo bitume batitabira icyo gikorwa kizanaga oya abantu babonetse pe babonetse ku bwinshi ni iki rero wabwira abo bantu mubashimira maze umwe n'umujyanama wa korari icyo twababwira turi kubashimira ubwitabire bagize kuba twabatabaje bakatwitaba turi kubashimira ku mugaragaro cyane cyane nk'amakorari yatwitabye ndetse n'abizera b'itorero rya Batikoti akazamo akajamo n'abandi bashyire n'amabo hirya no hino badukikije turabashimira cyane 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 abashyire n'amabo bakorari bakumukiza kandi icyo dushinzwe ni ukwamamaza ubutumwa bwiza nta kindi umutungo tubonye tujye gukoresha muri ivugabutumwa reka nkushimire cyane Benjamin urakoze cyane wampa n'umujyanama wa korari yego murakoze umujyanama wa korari reba kumukiza turakwakiriye yego nanjye ndabishimiye amazina yanjye ni Hakizimana Theoneste igitaramo cyareba kumukiza cyagenze neza rwose neza rwose dusobanurire ubwo buryo ari neza rwose hari hariho amakorari yandi yatumiwe kandi ayo makorari yitabiriye ku buryo bushimishije ndetse kuko cyari igitaramo bamenya umubare nyirizina w'inkunga yatanzwe ariko turebesheje amaso twabonye ibintu byagiye neza ku buryo muvuga muti korari igiye gukomeza mu mbaraga rwose nyuma y'uko abantu bayibaye hafi bakayitera umwete nyuma y'uko rwose abantu bayibaye hafi bakabateringa mu bitugu turizera tuhedikanya ko korari irakomeza umurimo bigaragare ko umuhati bagize ntabwo bakiriye ubusa biragaragara ko nta n'igihombo bari buze guhura nacyo kuko uretse ayo makorari yaje kugwa mu bitugu hariho n'abizera batandukanye hariho n'abatarabizera benshi bitabiriye igitaramo ndetse hariho n'abaje nama anaribo duhagarariye babateye ingabo mu bitugu ibyo bikaba biduha ibyiringiro ko korari itari buze gucika intege ahubwo iri buze gukomeza urugendo rwose rw'ivugabutumwa nk'uko Yesu yabibasabye icyo rero wabwira abakunzi ba korari icyo nabwiye abakunzi ba korari cya mbere ndabashimira buryo ki baje kwitaba korari yatumiye abantu b'uburyo butandukanye bose bagerageje kuboneka numva nabashimira ngashimira abizera muri rusange ngashimira umuntu wese wagize icyo akora
mugutera korari inkunga umujyana makorari reba kumukiza reka tugushimire cyane murakoze cyane turi kumwe n'umukuru w'itorero mukuru muhuza bikorwa mu nyandekezi Pierre Serreste ku itorero rya Batikote muyobozi turabakire kuri radiyo y'ibyiringiro mutubwire igitaramo kigenze gute igitaramo kigenze neza nubwo imvura yaguye ariko intego iri kugerwaho abizera baje abo batumiye bose baje mbese bimeze neza korari zatambukanye umucyo kabisa ku buryo Batikote ndabona ako gasozi keza kari kazimanganye nagiye mbona ibitaramo biberaho ku isabato iki umunsi cye cyari kimeze gute mugereranyije tugereranije uryo mucaca wari wuzuye abantu ikindi cya kabiri ibihangano byabo byashimishije abari baje kubyumva mbese muri make ntamakemo abo muri twa santere twarya hepfo hirya no hino muri twa tuyira tunyura mu birayi bari baje Batikote nabo bimeze neza baje uretse ko abaje bakerewe babuze uko baza kubera imvura nyinshi ariko abazindutse bari baje anari benshi mbese muri make imvura itagwa bari kwiyongera mu muyobozi none iyi korari reba ku mukiza ni korari y'ibitaramo gusa cyangwa ni korari ikora n'ibindi bikorwa by'itorero mu kwagura ingoma ya Yesu Kristo izima bidatinze ntabwo ari iy'amagambo gusa n'ibikorwa yinjiramo aha gute re itorero rifite igikorwa runaka binjiramo waja mu gusohoka ugasanga barimo mbese ni korari ifite ubunararibonye mu ijambo ry'imana ni amaboko y'itorero rya Batikote ndi kabisa ni iki rero mwabwira nk'ijambo banga mwabwira iyi korari cyangwa ijambo ribakora ku mutima kubwo igitaramo cy'uyu munsi ni iki mwabwira iyi reba ku mukiza reba ku mukiza twayibwira kugira ngo ikomereze aho mbese muri make ikomeze inshingano yo kubwiriza ubutumwa kandi ishingikirije kuri Yesu Kristo umwami wacu murakoze cyane Pierre Celeste umuhuza bikorwa mukuru w'itorero rya Batikote mu ntara y'ibwasuko nka ya Karisimbi murakoze bati wa mucaca hani Batikoti wari wazimagijwe bati mvura igira gutya irabirogoya ariko twimukira mu rusengero nta wigeze ashaka gutaha bigaragara uburyo abantu bari bafite inyota igitaramo twavugaraga saa 11:30 bavuga bati ubu na nubu abantu baracyahari banze gutaha ariko ubundi twe turasoje ariko abantu baracyafite inyota yo gukurikira bati kandi mu by'ukuri abantu bitabiriye korari zaje zaririmbye abantu batanze inkunga bati muri murakomeje rero muri murakomeje ni ikigaragaza ubushake kandi n'ubushobozi abantu bahariya muri kariya karere babizi yuko tubagiyemo bakijyamo nta bya bindi byo kujandajanda nta bya bindi byo gukerererwa kwinekera oya ni bajyamo neza uwagiye aba yagiye urabizi ko siroga yabo nituvuga dukora ubwo udahari nyine ntahari kandi bo nta gutinya mu murimo rwose ati umurimo ni uwa data tugomba gukora reba ku mukiza rero mu gitaramo cyayo bavuga ati cyagenze neza bati kandi n'ibindi bizakomeza kugenda neza babwira tuti imana ikomeze ibagende imbere imana ikomeze ibakoreshe ibyo mupanga byose ni korari ikora niyo urebye ibihangano bamaze gusohora dufite hano kuri radio urubona yuko ari korari ifite umuvuduko mu mikorere y'umurimo wivuga butumwa biyemeje rero umuntu yavuga tuti mukomereza ariko kandi Celeste ibi birongera gukomeza guha umukoro abafatanyabikorwa cyangwa se kuze kuvuga ngo ni abamambure cyangwa se bakunzi ba korari birongera kubaha umukoro wo gukomeza kuba hafi korari kugira ngo uyu muvuduko ifite utazasubira inyuma tujye muri bikosoke rero mu gihe cy'ishuri ryo ku isabato abizera biga indirimbo bafite n'abazibigisha ba
hawe inshingano n'itorero ariko rero umwarimu wa muzika Gerard Muhayimana ati hari bigomba gukosoka reka twumve icyo avuga turaza kubivugaho nyuma ubwo abanyiri ubwite babyumve kandi baharanire ko bikosoka nyine niko bimeze mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro tuguha ikaze mu kiganiro bikosoke umwihariko w'impano no kuramya umutumirwa w'uyu munsi ni mwarimu wa muzika Muhayimana Gerard ni mwarimu umumenyere cyane kuri radio ijwi ry'ibyiringiro mu kiganiro indirimbo n'abahimbyi ni mwarimu wakuriye mu itorero ry'abadiventisi wa karindwi yize muzika araminuza kandi nkuko musanzwe mumenyere ku matorero atandukanye agenda basura hirya no hino atanga amahugurwa mu bigendanye no kuririmba mu buryo bwa gihanga hakurikijwe amanota izindirimbo zo mu gitabo zo guhimbaza Imana mu Kinyarwanda mu itorero ry'Abadiventisti mu karindwi tugiye rero kuganira ku mwanya abizera bajya bafata mu ishuri ryo kwisabato bakiga indirimbo bafite umwigisha itorero ryatoye ryahaye inshingano yo kwigisha indirimbo mu mwanya w'ishuri ryo kwisabato nibiki byakosoka nka mwarimu hari kurikira hirya no hino uko indirimbo zigishwa abantu bahamagara ari benshi hirya no hino baba bari mu Rwanda no hanze yarwumva musaba inama z'uburyo byakwe kugenda cyangwa se bagira ibyo bashaka kumwungukaho tubaye ikaze Gerard muri sanga murakoze cyane bwana Valence mugenda hirya no hino rero mu matorero mutanga amahugurwa anyuranye hirya no hino mu baririmbyi cyase mu baririmbisha izi ndirimbo mu bazigisha hirya no ku matorero yacu mu itorero ry'Abadiventisti mu karindwi mubona ari ibihe bintu bishobora kuba byakosoka mwatunga agatoki mukavuga muti icya mbere icya kabiri icya gatatu wenda gukomeza reka muri rusange mbanze nshimire Imana ko muri gahunda yagenwe mu itorero habamo n'umwanya wo kwigisha indirimbo ngo byose bikorwe neza kandi muri gahunda uwo mwanya ntabwo ari ukwiye kuba impfabusa nk'uko rimwe na rimwe usanga mu matorero amwe namwe usanga uwo mwanya bawufata nk'aho ntacyo uvuze bakawunyaga abashinzwe kuyobora indirimbo bagakoreramo ibindi bintu byo mu bindi byiciro byakagombye gukorerwa mu wundi mwanya icya mbere rero gikwiye gukorwa ni ukwirinda kuvanaho uwo mwanya ukakoreramo ikindi kitari cyo kwigisha indirimbo icyo cyabaga ni gikosoke icyo ni gikosoke rwose kuko babizi gahunda yaremwe ni torero ntabwo ikwiriye kuvuyangwa gusange bayitesha agaciro kiri rero gikwiye kubaho nuko abaririmbyi bigisha indirimbo bakwiye kugira gahunda bakamenya gutondeka neza indirimbo uko bazazigisha hari ubwo rero tugira abaririmbyi bamwe agera hariya kuririmba ati ngawa nimumbwire murumva twaririmbiye ihe urumva deja birakwereka yuko atateguye akwiye gufata umwanya agategura indirimbo yagera hariya mu kuruhimbi agatangira kwigisha abarimbyi kandi yarabonye umwanya wo kwitegura no kwiga neza icyo ni kindi ngo nacyo ni gikosoke ni gikosoke rwose abarimbyi babigisha indirimbo bazika ikindi rero ntabwo akwiye gutanga umwanya wo kuvuga ngo nawe ngo twumvishe ngo ko bayiririmba kuko hari ubwo bavuga ati njyewe nuko nari nyizi niba hari umuntu waba ayizi ukundi yayitwigisha ubwabyo bigaragaza yuko aba atarafashe umwanya ngo ayige ikindi rero abantu bakaba banamutakariza n'icyizere rwose bakamutakariza icyizere ariko bamuvugiramo ugasanga ahubwo umwanya wanagiye watakaye ikindi rero nuko nkwiye gusaba ko igihe ari kwigisha indirimbo babandi bitwa ko ari abaririmbyi baririmba mu makorali natangajwe nuko benshi muri bo izi ndirimbo zo mu gitabo batazizi nyamara niba bizera twese dusabwa kuziririmba no kuzimenya neza abaririmbyi bo mu makorali bo mu itorero nibo ba mbere bakwiye kumenya izi ndirimbo neza bityo igihe ari kwigisha amajwi yose akajyamwo base tenoro alto na soprano byose bikumvikana bikigishwa nibwo indirimbo iryoha nawe ubundi abantu bari kuririmba badakurikiza amanota usanga indirimbo bamwe bayiririmba bamwe hari ibikwiye gukosoka hamwe bakaririmba gutya ahandi bakaririmba gutya ahandi bakaririmba gutya ugasanga baririmba nabi ubwo rero dukwiye kugira umurongo umwe mu birebana no kuririmba icyo ni ikindi rero navuga nuko mu gihe
abantu bari gucuranga izi ndirimbo akwiye kuzicuranga azi neza ko amajwi ari gutanga ariyo majwi ya note izi ndirimbo zanditsweho hari ubwo abantu bacuranga nka setezeru ko ukagira ngo ni ingoma bari kuvuza ukagira ngo nta majwi iyananga igira kandi nanone ibintu bigakorwa neza nta rusaku rw'amajwi ahubwo bagafata umwanya bagakoresha amajwi ubwo nimba nkumva neza umucuranzi wa piano cyangwa se ikindi gicurangisho cyose yakoresha agombe kuba iyo ndirimbo nawe azi amanota yayo bivuze ko atayazi yavangira umwarimu uri kwigisha rwose aba niba hari umucuranzi uzacuranga yakagombye kuba yarumvikanye yaritozanyije n'uri kuyobora indirimbo bakumva ko bagenda kimwe hari ubwo rero umuntu aza ari umushyitsi ati jyewe nzi gucuranga iriya nanga akajya hariya ntabwo yigeze akorana n'umuntu uririmba ugasanga byabakavuyo byaba byiza umuntu yaritozanyije n'uyobora indirimbo ahari ibibazo bakakosora ibyo bikwiye gukosoka ikindi rero nuko iyo turebye mu buryo abizera baririmba izi ndirimbo nuko hari izo barobanura ntibazige icyo ni ikintu kibi ndetse nasabaga yuko umuyobozi w'indirimbo akwiye gushyiraho urutonde gahunda ye ihamye y'uburyo indirimbo zizigishwa agashyiraho gahunda y'ukwezi iy'amezi abiri iy'amezi atatu bityo abizera nabo bakaba bazi bati kuri uyu munsi tuziga indirimbo kuri uyu munsi tuziga indirimbo bitume abantu babona ko ari ikintu gifitiye gahunda kandi ko abantu bakwiriye kubyubahiriza mwarimu Gerard mwarimu wa muzika ndabashimiye ku bw'uyu mwanya mutanze mu kiganiro bikosoke umwihariko w'impano no kuramya ndifuza ko twazajyana rimwe mu matorero tukajya tureba uko abaririmbyi baririmba n'uburyo bategura izi ndirimbo bizanshimisha kandi munsi twaririmbye neza nta nubwo abantu bazakoresha ingufu nyinshi bararikira abantu kuza mu rusengero abantu bazizana ndabashimiye natwe tubari hasi icyambere cyo umwanya gahunda z'itorero buri gahunda yose iriho iriho kubw'impamvu abantu babyumve neza hakuza ngo uyisimburize ibindi uko wiboneye ubitu niba hariho gahunda yo kwiga icyigisho cy'abizera bikwiriye kubahirizwa niba ari gahunda y'indirimbo kwiga indirimbo zo guhimbaza Imana bikwiriye kubahirizwa niba ari gahunda y'ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato exactly bikwiriye kubahirizwa niba muri gahunda yo kuramya dore ukuntu ibintu bimeze niba muri gahunda yo kuramya hategurwamo gutura amaturo korari yatoranyijwe kuririmba kuririmba indirimbo zo mu gitabo kubwiriza gusenga package ubundi kuramya abantu babyumve gutya kuramya ni package y'ibintu bine hari ibintu bine bigize kuramya muri ibyo bintu bine dore ngibi reka duhere kuririmba turi mu mpano no kuramya urikumva hakabaho kwiga ijambo ry'Imana iyo ni iya kabiri gatatu gusenga kane kugarura icya cumi no gutanga amaturo gahunda yo kuramya kuramya byuzuye ni ibyo bintu bine bibigize kwirengagiza kimwe muri ibyo rero kuramya kwawe ntabwo biba byuzuye uba wahushije intego kandi kuramya kugira ngo bigende neza by'umwihariko bigeze muri wa mwanya w'indirimbo biba byiza ko mu mwanya wo kuramya ubwo ndavuga na gahunda ya saa tanu nyirizina abantu bakwiriye kuririmba indirimbo bazi rwose zituma bajya muri mudu yo kuramya ku buryo mu kanya udasanga abantu batangiye guhonda imitwe kubera kubita ko ibyabije burya wa mwanya wo kuririmba abantu bagahaguruka umuntu akaririmba indirimbo azi yiyumvamo kuko mwarimu yayimwigishije ihuye n'ikibwirizwa cy'umubwiriza ntabwo wa muntu apfa gusinzira ntabwo apfa gusinzira iyo ntuza iyo variyete uko kugenda abona gahunda uko ikurikirana mu buryo bwateguwe bunyuranamo niba rero za ndirimbo mutarabonye umwanya wo kuziga umubwiriza niwe utanga indirimbo yashaka ko baririmba akaza akabaha indirimbo mukumva ntimuyizi mukayiririmba murya iminwa tayari kandi ubwo uwigisha indirimbo nawe wenda n'uyicuranga ntaho bigeze bahurira ntazi ni ndirimbo wenda uwo munsi igiye kuririmbwa gusa yakumva bafunguye agahita atangira nawe gukanda kuri piano na byaba ati
igihe umuntu yateguye indirimbo izaririmbwa akayiga ariko akabata rakoranye na wa mucuranzi abantu rero babyumve parapara abashinzwe gahunda iyo munsi babyumve babyiteho babikurikira nukora gahunda zawe ugasanga gahunda y'indirimbo yahindutse burizwamo imbere y'ibindi biganiro y'ibindi byateguwe ujye umenya ko uwo munsi kuramya kwanyu ntabwo kuzuye ntabwo kwa kuzuye kandi Imana ntabwo ikunda ibintu bituzuye abizera bitabire gushaka ibitabo amakuru mfite nuko ndetse no mu bihe biri imbere dushobora kuzabona za ndirimbo zose zuzuye 500 amakuru abantu bari baraho hafi bazi ko ubwo tuzaba abambere kubabamenyesha nitumara kugira official statement ariko mu gikari twaba tubibabwiriyemo aho ngaho mirinde kubyasasa ariko turabibabwiye noneho ayo makuru za ndirimbo abantu bita bazige ubwo se baze hajeho na nk'izindi ndirimbo 150 nazamagana ry'itanu ziyongereho abantu ntibarazimenya kubera handi baniga umwanya wo kwiga ndirimbo ntibarazika ma izindi ry'itanu zikaba zigasanga birambaga kuri ikintu twanavuze ni niba wenda abantu izo ndirimbo batazizi ntashakwe n'umwanya w'amahugurwa Zivati yumutsi nyuma ya gahunda yo kuramya après midi abantu bavuye mu rugo gufata wenda ifunguro bari bugaruke après midi ku rusengero baze mwarimu abigisha indirimbo bidagadure baziririmbe aba basoza isabato neza bari mu mwuka mwiza ubundi ibintu mere neza reka nsubiremo gahunda yo kuramya ni package ni ipaki igizwe n'ibintu bine kuririmba gutura amaturo no kugarura amaturo no kugarura icyacumi icyo ni icya kabiri kwiga ijambo ry'Imana icyo ni icya gatatu umwanya w'ikibwirizwa gusenga ibintu bine rwose habuzemo kimwe gahunda ntago iba yuzuye bipfira he rero bipfira ku bantu batagira gahunda umuntu bamubwiye baturigisha icyigisho cy'abizera yari kugitangira saa mbiri yagitangiye saa mbiri na 40 yanagifatisha akagira akagenda akageza saa tatu na 30 niba yari afite iminota 30 akaba kubisa isaha yose kubera ko ntiyateguye nawe yari kugenda kubita asa n'utapfa ashakisha icyafasha abantu ubundi ukuntu bimara iminsi niba umuntu yarahawe gahunda ko azatangira icyigisho saa mbiri akaza akahagera saa mbiri na 20 yagombaga kukirangiza saa 20 yariramucije yagombaga kukirangiza saa 2:40 ubwo ni kuvuga ngo saa 2:40 nizigera nakoresha veni cyane kandi time ukipa time ubundi buryo kwitora hagombye kubaho umuntu ushinzwe kugenzura ko gahunda zubahirizwa kandi abantu bigisha indirimbo nyine bakwiriye ko ari abantu nabo berekana ko ibyo bintu ari ingenzi cyane naho iyo yerekana ko nawe mushatse mwanabicyeta nta kibazo niba mushaka gucyeta iminota mucyeta indirimbo nta kibazo indirimbo ugasanga itorero indirimbo ntibazizi kandi urumva abarimo n'abizera bashya bataramenyera rimwe na rimwe n'izo ndirimbo batarazimenya kandi uwo mwanya niwo bagombye kuzigiramo kugira ngo bazimenye hanyuma ahandi bashaka kurushaho kumenya biruseho bakagira umwanya nyuma ya gahunda yo kuramya bakavuga bati turi itsinda ry'abantu 10, 20, 30 se abizera mwese imiryango irafunguye muze twiga indirimbo nshya ni kwa kundi nyine gutuma ahubwo se amashuri gato yasohoye igitekerezo ubwo ni bwa buryo bumwe butuma isabato iryohera abantu ntibarambiriye bavuga bati ikigoroba twe turasubirayo twiga indirimbo ndakubwiza ukuri uyu muntu amisinga akumbura isabato cyane ariko bamwizera ujya gusenga nyuma ya saa sita ubwo ni saa sita akaba arataye hari n'igihe atamenya ku isabato ubundi nko kuri ako kantu mugari navuze buriya urabona itorero riba ririmo abantu b'imyaka b'ibyiciro by'imyaka bitandukanye ye umukecuru ashobora kumva wenda ko kuza gukora karasisi ikigoroba atabishoboye ariko azaza yisanga muri rya tsinda rishobora kwiga za ndirimbo yenda se umudamu ashobora kutazumva ko yaza ngo izo ndirimbo wenda ziga ariko akumva ko naza akajya mu itsinda ryiga ibya mifemu biga bari bigisha uko bateka tofu uwo munsi akumva ni cyangwa se uko
basasa igitanda neza uko bakora isuku mu rugo neza uko bafata umugabo neza n'abana n'iki ibyo akaba mbese akaba amatsinda buri muntu mu kitiro cye cy'imyaka n'icyo akunda guye niba urubyiruko rukunda karasisi no kwiga ibintu by'ubuvumbuzi muri jiya bakaza bakareba itsinda ryabo hari abana bakunda abana yenda se bakunda kwiga amasomo abanaho baraza itsinda ryabo hari abasaza n'abakecuru bakunda wenda indirimbo kuririmba bakubara nezerewe bakaganira no ku mateka y'itore barajya hari abagore n'abagabo baganira ibyo kubaka ingozi zinejeje ijuru rito bajye hari abasore benda gushyingiranwa bari buze kwigishwa icyigisho kigezenye nuko warambagiza n'ibiki no bajyari aha rero bambwira ngo abantu baza aha bazishimira kugaruka nyuma y'agandakura abantu bazakumbura isabato bigere merekeredi batangire n'umuhuru atangira isabato nziza ati eh sorry ndibeshye atugira imyiteguro myiza y'isabato donc yumve ko ku rusengero ari ahantu ho kunezererwa kwishima kandi yunga ku bwenge ariko hari akantu uvuze katofu mita nibuka tuvuye muri Adventist Vegetarian Restaurant. Adventist Vegetarian Restaurant va nuza hano mu mujyi wa Kigali niba urumva ko hano muri inyubako yegeranye n'iya y'inyoni ni twin building niba waturutse mu ntara waba uri umudivantisi cyangwa utari umudivantisi ukagera muri Kigali kubwo uti uyu munsi ntabwo nyine ndi burye mu rugo birumvikana nagiye kure mu rugo ariko uzaze muri adivarira muri Vegetarian Restaurant aho kugira ngo wirirwe rwose wikomplika ngo urajya kurira mu mahoteli yahenze na cyase na yandi mari ngwino muri Vegetarian Restaurant okay. Tofu basigaye bayirwanira aya nzi bazi hari zese hagije nyine ndakubwira ngo ari ya tofu naye ndahirya nkumva ikintu yatagira neza tofu nicyo nicyo cyarurwa kurusha ibindi byose hoya abantu basigaye baza menye thing urumva rero oh ubwo ako karakanyuze ikindi ahubwo burubwira abantu bumva yuko wenda inyama ziri kwisho ubundi tofu tofu ushobora kuyirya nabo bikirya ni ngo ushobora kuyirya mu kazi hurwa bimwe abantu bavuga ngo tofu ngo ni inyama z'abadive reka byararangiye zisigariza abantu bose barazirya ukavuga uti basi erega kandi n'abahanga mu by'imirire hari ikinyamakuru nahoze nabitugira inkuru yanditswe na Kigali Today bavuga kuri tofu Kigali Today bavuga kuri tofu bavuga ko ibi ifite proteine 36 n'ibice 5% mu gihe inyama harimo 12 n'ibice nka 40% urumva difference irimo it's a great difference okay ahubwo namurera frigence nabazaze mujyane muri Adventist ahubwo zara batarajye Vegetarian Restaurant asanga mushaka kujyana ku nsengero eh ntabwo zisabakoze bisi uzaze mu mibyizi ariko butumire bwanyu ndabushimiye wewe nuzana mu mibyizi uzambwira ti Celeste ko nshaka kujya muri Adventist Vegetarian Restaurant wari ikiniraga cyane ubeshyira kera imisizi za zejo ejo si nkora ubwo ejo bundi twajya ejo bundi murera frigence kaze murera frigence niyo nzima masagaide murera frigence niyo nzima tumwe kaze muri studio za radio y'ibyiringiro murakoze cyane wumva uburyo twiganirira hano hano nyine biba biryoshye kuhagera mbese ari nahakumbuye kwanza mperuka kuvugana nawe wasoje ivuna wakoreraga ikayonza rukara kayonza mu ntara ya juru aho bita Nyakabungo ahantu nagiriye umugisha udasanzwe waje kubona umusaruro Imana yaguhaye abakizwa cyane pe burya abantu 25 ushima Imana cyane abantu benshi cyane urabagaya se aho kugira ngo abantu si benshi cyane abantu benshi cyane ushima Imana kandi na hantu habaswe n'andi madini nyine yazengurutse aba muri iki gihugu ariko Imana yikoreye ibitangaza amena andi makuru agatahose makuru yanjye ni meza nta kibazo mfite nubwo nambaye agapfukamunwa ariko nyine ntabwo ari bibi cyane oya nacyo biragenda neza za gripe zireze muri iyi minsi ariko bizagenda neza hanyuma rero murera yego impamvu twakwitabaje nuko icyambere nyine nk'umubwiriza ugenda hirya no hino
cyane pe umutoza makorari njya nkumva mu misozi nanye nkuga ni karabaye kunya mbona nanjye nshaka kwinzamuramo ku ngufu araho nzakujyana uretse haraho nzakujyana nawe wirebera ibyiza by'imisozi nyine urumva ukaba master guide yego nukuvangura umuntu ugenda hirya no hino cyane pe wari wagira ahantu saa saba z'amanywa saa munani ugasanga urusengero rw'abadivantiste munsi wa karindwi nta n'inyoni itamba cyane bibaho cyane nta nyoni itamba heza ukabona biraryoshye ukabibona ntabwo biriya bintu biba biryoshye ubundi njya nkunda gutanga urugero ku nteko ya gisamo mu itorero rya gisenyi niho hantu byibura buri sabato hakunze kuba hari ibitaramo ariko kugera ahantu ku itorero ugasanga urusengero rurakinze noneho ari ku isabato nibagize igitaramo wenda n'abajiya nibagarutse nukuvuga ngo ubundi ahantu hatari ibitaramo by'amakorari ubundi ahantu hatari ibitaramo by'amakorari ku itorero tuvugisha ukuri nihaboneka na jiya Nibo bireba neza tubishoramo amafaranga niba tubishoramo amafaranga ubundi inyungu y'umuririmbyi ni ukuririmba yego kuko aba yatakaje igihe ari kurepeta ashaka kuvuga ubutumwa bishatse kuvuga ngo igihe yari ari kurepeta yari ari gutegura icyigisho niba yari ari gutegura icyigisho rero bakeneye umwanya wo kuririmba bagatarama niba abantu banyuze aho ngaho saa munani bari kujya mu gitaramo na wa mushyitsi azabareba ni iki cyabaye hano ashobora kubakurikira yajya mu gitaramo bikamukurizamo kwihana cyane ku ndabizi hari ahantu twigeze tujya muri siporo uko tugiye gukora siporo tukabanza kuririmba indirimbo tugasenga abantu babyibazaho kandi byatuhesheje umusaruro burya iyo mubikoze nk'ukwezi ukabona abantu babiri barabatijwe kubera cya kintu shatse kuvuga ngo nacyo nivuga butumwa indi nguni abantu bakwiye kutirengagiza nivuga butumwa shatse kuvuga ngo rero amatorero amakorari cyane nadufashe kuri icyo kintu bagerageze bakora ibitaramo arase ndibaza ngo na makorari arafata iyo initiative yo kuvuga ngo icyo kintu tugikore cyangwa n'itorero ni cyane itorero na bakorari nishyiraho gahunda y'itorero na bakuru wenda ryabigize muri ari kirinda itorero ni itorero rigomba kubigira mu ruhare wa muhuza bikorwa w'itorero cyane agatangira niba ari kutwumva kakanya kamenya ko niba ku rusengero hafunze kuva saa saba buri gihe ukajya ugira ngo nta n'icyabaye amenye ko ibintu arimo ntabwo abizi ahantu navuye ubundi ni ukuvuga ngo ibyiciro nta mwanya bifite wo kwitegura ubundi wa mugani Celestin hari ikintu bita gufata uburyo bwo kubustinga ivugabutumwa hari ukuntu uwo mwanya bashobora kuwureba nk'aho ntacyo wabyazwa bakabifata nk'irisanzwe aho tugenda abantu iyo bamaze gusoza gahunda yo kuramya bajya mu rugo kuryama bakaruhuka ariko uwo mwanya mu by'ukuri ukaba uri gupfuza kandi wakabaye ubusitingi ivugabutumwa ese vare uvuze akantu kitwa kuruhuka umuntu uruhutse aryamye n'umuntu uruhutse ari kwiga indirimbo zo mu gitabo wungutse cyane ninde waruhutse cyane uri kuririmba burya umwana uruhutse aryamye n'umwana uruhutse ari kwiga karasisi ninde waruhutse cyane waho ni kwiga karasisi umubyeyi uryamye n'umubyeyi waruhutse ari kwiga uburyo bategura tofu uburyo yubaha umugabo we akamwita umutware ninde uruhuka ku rwego rwiza reka ubundi n'abahanga mu bintu by'ikiruhuko bavuga ko kuruhuka ntabwo ari ukugenda ngo wirirwe umunsi wose uryamye ahubwo ni uguhindura ibyo wakoraga ukajya mu bindi kuko wamugani nk'uko mwabivugaga ntushobora kumara amasaha abiri atatu
uri kwiga ikintu kimwe cyangwa se uhuje amaso ari mu kintu kimwe ubure kunanirwa ariko kuhinduranya uko uhinduranya niko burya ubwo ntabwo urahambirwa uraruhuka murera frigence warukomeje komeza nari nkomeje nari ngiye kuvuga kuri icyo kintu nubundi abantu benshi burya abahanga benshi ikintu baturusha niya ruhuka ryamye burya ari kumva indirimbo yego bishatse kuvuga ngo rero uzarebe niba indirimbo cyangwa se ikintu bita muzika gishobora gufasha bimwe mu bihingwa kugira ngo bizamuke neza nukuvuga ngo nubundi ni kimwe mu bintu nubundi bishobora gufasha umuntu kugaruka kuri Yesu kuko uzarebe nk'umuntu anyura ahantu hari indirimbo akayiririmba uzarebe hari igihe umuntu aba ari guhinga ubwo nageze mu cyaro akaba ari guhinga ariko ari no kuririmba uturirimbo mbese ibintu ubundi njye najyaga njya kuvoma nkagenda nkubita kabida ariko ndi kugenza ne ndi kuririmba inzira yose bishatse kuvuga ngo rero indirimbo zari ukuntu zituma nyine ubwonko bukora neza nibyo bigatuma nyine cya kiruhuko kibaho muri wowe nubwo waba uri gukora ibindi bintu uri kuririmba ubundi numenye uko cya kintu wagishoje ese so rero uretse Valence murera urabona hari amatorero ugeraho ugasanga wenda afite nk'abizera 300 yego ndetse n'imyaka 3 ugasanga n'ubundi ni 320 300 ndetse bakaba banasubira inyuma yego nta buryo ibi nabyo kubera ko abizera barambirwa nabizera ntibiyongere byabe bigiramo uruhare kuko kuvuga ngo murasenga muri gahunda yo kuramya gusa twamaze kubona ko byo disqualified ntago bikigezweho nta buryo byatuma abizera bagwingira mu kwiyongera mu mubare umunara ngo nge nzajya nsenga muri gahunda yo kuramya gusa akaba ari aho ngaho arira arira iby'umwuka gusa aho hantu nicyo seretse avuga ibyo ntibyamugwingiza ari aho ngaho ariyambirije gusa aho ngaho byamugwengeza mu buhe buryo no kuvuga ngo iyo hari igitaramo nyuma ya saa sita no kuvuga ngo aragira uburyo bwo kugaruka mu gitaramo araza kumva ubutumwa mu ndirimbo biraza kubakurizaho no gusoza isabato neza kuko wa munsi bawiriwemo bari hehe bari ku rusengero njya mbikunda cyane iyi minsi mikuru iyi tugira mu mwaka iminsi mikuru iyo yabaye ku matariki gahuza n'isabato biriya bintu ndabikunda cyane kubera yuko igihe icyo ari cyo cyose niba wa munsi mukuru wabaye abantu bakajya nyine ku rusengero kimwe cyo bahigira ubutumwa kandi birirwa banezerewe yego ukwirirwa bashima Imana umunsi ukarangira bishatse kuvuga ngo haba habaye n'igitaramo uko rero kiriya gitaramo kiba kigiye kiboneka cyane cyane ku masabato menshi byafasha abizera kuko ni na kimwe mu bintu bifasha n'amakorali kwiyumvisha noneho ko yakwinjira no muri rya terambere ry'amakorali bagahita babihuza burya korali izaririmba indirimbo imwe saa tanu ku isabato bashyizemo indi indi saa tanu izongera kuririmba mu kindi gihembwe cyangwa se itegeko kandi izaririmba ntabwo indirimbo zayo zizasaza hari indirimbo twita ngo ni karahanyuze ariko korali izagira ubushake bwo gushaka ibihangano by'indirimbo ari uko za zindi zikoresha ikabona ziramenyerewe kuba zimenyerewe rero bibahiteramo imbaraga zo gushaka izindi kwandika bazana ibibwirizwa bishyashya yego kandi kubyandika egare gusoma ibitabo cyane kandi ibitabo basoma none se ni bibiliya n'umwuka wanuze mwe mujya gutoza abo baririmbyi ayo makorali yego ku isabato ubwo tugomba kubatoza mu buryo bwihariye ndabizi bishobora kumara nta n'icyumweru ariko se ku isabato ntabwo mubonamo wenda umwihariko w'ubwitabire umwanya uhagije wo gutoza abantu bikorerwa ku rusengero se cyangwa mujya kwa perezida wa korali iyo ngiye mujya hejuru isa n'udushusho y'uko amakorali arepetera ahantu hatandukanye kuko twinjiye mu gika cyo gutoza bwoho ni ukuvuga ngo hari abitoreza ku rusengero hari abitoreza mu rugo ku buryo na korali hari igihe iba ishaka ko
ibintu byayo bidahita bijya hanza koko korale yo zihisha ibintu byayo na usanga ari utuntu twamavuti bahise bagande akenshi yaje dokira mu ntara bashasiretse ukiraho iyo bagiye kwiga karasisi boza president hago babijyana ndani urajyana guhisha ibintu uziko nabanyamahanga reka wenda nayo nkoresha abanyamahanga ariko reka nkoresha ururimi rwumvikana n'abatari abadiventisi abatari abizera mu itorero ry'abadiventisi mu wa kabiri abatari abizera mu itorero ry'abadiventisi uziko baza gushungera imyimenyerezo repetitio ya karasisi noneho sasa ku munsi w'ikirori nyirizina barakubita bakuzura bakaza ugasanga baba ni ahubwo ugasanga bashikini nabo be uzi uzi bababyeyi akareba utwana turi mu karasisi kandi azi ko umwana we yamubanyikira uvuga ati nyamara aba bana batandukanye nabanje uri kumva nanjye wareka banje bakajya wa mubyeyi nawe akaza gushungera n'abana bakaza gushungera ati wamuzana hano kubera jia byatuma akunda ibintu by'Imana akava mu burara akajya muri group akatangira kwita karasisi Rako nyabwo ugasanga umubwiriza ukomeye cyane. Hari ikintu nigeze mbona mu ntara ya Kinono gikomeye. Baragiye bubaka ubumwe ku rwego ruhambaye. Ubumwe. Ako kantu. Twaragiye tujya mu ngando icyo gihe cyaho ngaho ako kantu uvuze ngo baragiye bubaka ubumwe mu buryo buhambaye. Abadukurikiye nagira ngo iryo jambo babanze barishyigarane mu bwonko. Barishyire mu bwonko barishyigarane. Kubaka ubumwe bw'abagize. Kubaka ubumwe bw'abagize. Yego. Twagiye kubaka urusengero twari turi mu ngando ya Jia mu urusengero rwa Buhoro mu ntara ya Kinunu aho ni mu Rutsiro ndahabona ndahazi Kinunu twagiye yo turi kubaka urusengero baza gutegura umuganda w'itorero ku buryo bajya kutuzanira umucanga urumva twari turi kubaka hanyuma bizera bakajya bajya kutuzanira umucanga bawukura ahantu nyine mu nzuzi ikintu nabonye gitangaje n'abandi bantu bo mu yandi madini barazaga n'abana babo bakaza batwaye umucanga icyo kintu sinzakibagirwa mu buzima bwanjye byahise binyereka yuko ibyo ari byo byose abadivantiste bafite uburyo babanye n'abandi bantu yego impamvu rero nayindi n'ubundi bahora bako iriya nariho rikora ibitaramo cyane bishatse kuvuga ngo bakora ibitaramo bigakurura abantu ahantu rero bakora ibitaramo ni uburyo bwiza bwo kureshya bizera agarutse avuga ati hari aho kurepetera mu gikari barepeteye harimo ntibishobora gutera motivasiyo umuhisi wigendera kuba atari ko mbona bimeze gutya muri repetisiyo ibi bintu nyirizina noneho bamaze kubinoza igitaramo cyabyo cyazaba kimeze gite hari korari ntibyaba ubundi buryo bwirarika hari korari nari ndi gufasha hano ku Kamonyi yitwa Ebenezer ni twari turi kurepeta imvura iragwa urusengero rwawo rero ruri ku muhanda abantu baza kugama turakomeza turaririmba abantu ubona mbese bumvaga imvura itahita kandi bari mu rugendo byanze bikunze ni ikintu nyine kiba cyiza iyo korari noneho ifite umutoza waturutse ahandi kurinda itorero usanga nyine n'andi makorari cyangwa se n'abandi bantu bari baje aho ngaho bari gutemberera ku itorero bareba uburyo ibyo bintu biri gukorwamo bakareba ingufu amakorari ari gushyiramo bikaba byatuma nyine nabo hari izindi ngamba bafata reka se bazategura igitaramo bavuga ati hari korari yaturutse Nyagatare urugero muri karitsiye babimenye ahubwo ati natwe turagiye Nyagatare kureba iyo korari yaturutse Nyagatare reka se bazumve ngo hari korari ngo iraturuka i Kigali none wewe wena tuvuge ni Rutsiro hari korari yaturuka i Kigali bose utabivuga nkibuka mu bihe byashize mfite nk'imyaka ndumva ari nk'imyaka 10-12 gutyo igeze bavuga ngo ambassadors iraza kuri ngoma turi mahembe hariya kuri filid kwe twabuze banze ko tujyayo nk'abana ariko icyitwa korari zose zo mu cyaho za association ya Kibuye zose zahuriyeyo ndabyibuka mushiki wanjye yaririmbaga muri korari bita ijwi ry'ibyiringiro na n'ubu ndabashuhuje muri tiranwa ku isabato bazaba bari mwishya bagiye ariko baje baririmba indirimbo za korari ambassadors bishatse kuvuga ngo korari iyivuye ahantu kure
nanabishimira Imana kubera yuko hari igihe korari ituruka ahantu izamuka ahantu ikazamura nyine cya kintu cy'imyumvire kikavaho cyo kimaze kuvaho n'izindi zihita zibona inzira zo kujya kuri rya torero natanga urugero nk'uko itorero ry'imahembe wacu iwacu rwose hasigaye hahora ibitaramo bya buri kanya biturutse kuri inyenyeri biturutse kuri korari inyenyeri kandi buriya sinatinya no kuvuga ko n'amakorari ari gukora indirimbo cyane hariya muri kiriya cyerekezo wumva inyenyeri zazamutse bakabona ibintu birashoboka bishatse kuvuga ngo nk'uko ayo makorari ari kubona yuko ibintu bishoboka rero ni nako umwizera ashobora kubona yuko ibintu bishoboka akajya kwiyumvira ubutumwa bwiza mu ndirimbo. Yes, Murera Fulgence Niyonzima Master Guide umutoza w'amakorari mu bwiza umuririmbyi ku giti cye n'iyi ndirimbo turi kumva muri background niye ninganje ndebere hari igitaramo kizabera hari karenge ajyana kuri retorero ku itorero rya Rwinka Rwinka niye korari igitaramo kuko nayo ndabaza mpari impumuro nziza impumuro nziza yego izabigaragaza iki ikora iki ifite audio iyo bazaba bari gushyira hanze ya mbere ni volume ya mbere ibi nabyo rero babikesha nabwo bigiye gushyuha ntugire ngo nabwo bigiye gushyuha babikesha nari ndi mu ntara ya Karenge habaye umubatizo w'abantu wasaga 300 haleluya haleluya amen rwose twa sa personne on est plus baptisé plus de 3 ça on était baptisé none ikintu gitangaje ejo naho no de Dieu de Jésus et de Saint-Esprit ejo naho zemvugana n'umukuru w'itorero mukuru wari ku itorero rya Rwinka arambwira ni imvura yaguye turi gutangira amavuno yongeye kugwa ejo turi kwasoze nibyo ko umubwiriza yashoje ikigisha imvura iramanuka pe hazaba hari nakorari ijwi ry'ihumure yo kumuhima ya indirimbo ruhanga na Siriya Bushindi yibatsinda yibatsinda neza urumva rero ko hazatwa ngoro bantu bikarenge hari nakorari yitwa ijwi riheruka yikarenge Pater Obedi Byiringiro ndamushuje cyane turamusuje cyane yesa mbiza abangezeyo kare kare nabyo ngo ejo twari kumwe ego hari n'ibiganiro twafashe bo bazumva ariko ndakubwiye ngo Celeste hadi kintu bise umubatizo Karenge umuriro ni wake umuriro ni wake nta bintu byo gucumbira Obedi yabaye pasiteri wanjye akiri mu ntara ya Kacyiru isengeri kagugu mureba rero ngira ngo tubonye ko kuba habe bitaramo kuba haboneka gahunda z'umugoroba bituma bizera baho bwabo batarambirwa ariko bituma banunguka abandi bizera bashya cyane pe sigira ngo ntitwa gushira ibyo rero tunakubitaho umufuniko wa mugani kuri iyo ngingo utange nomero yawe tunakubitaho umufuniko kuri icyo komeza utange ubujyana buriya byose bizingiye mu cyo twita plan d'action kubitegura reka ngo muri bya bikorwa itorero ryashyize kuri gahunda rizakora mu mwaka icyo ryarakizirikanye nacyo bagishyiramo kuko icyo kintu kinyugwa ngo kigomba kujya nacyo muri action plan muri action plan tanga nomero mu mujyana mabundi abagukira rero ngiye kwitanga cyane cyane ariko nshishikariza abantu bahoze basengera mu itorero rya Mahembe dufite igikorwa cyiza navuga ngo ni Imana yakizanye tuba muri groupe cyangwa se twakireye groupe ishaka gufasha inyubako y'urusengero nk'abantu rero dukora umurimo wo kuririmba cyane cyane nitwe twabigizemo twazanye icyo gitekerezo tumaze kugira abantu batari benshi ariko ndi gushaka ko abantu bahoze basengera Imahembe bakwitabira gutanga nimero yabo kugira ngo noneho nabo tubashyiremo ko ndumva tumaze gukabakaba mu bihumbi bigera muri 300 gutyo shatse kuvuga ngo abantu barakenewe rero tanga nimero yawe maze umuntu wese wasengeye Imahembe ahita yifata aguhamagare umushyire no muri Imahembe nubwo ntarasengera ariko nemeye ko nzabahaho nanjye uranabenye mukije aho ko ndava hano ndava hangaha maze kumenya ikintu
ikintu azatanga aba mu rubuga mu aba mbere Celestin inshuti yanjye ntabwo rero yabura kudutera inkunga ntabwo mahembe nabura yo n'izi nyenyeri z'ijuru ukuntu baririmba neza nayo akora rindi y'abasore y'ibyiringiri hari igego dusoza dusoza rero abashaka nimero yaba makora arashaka wabafasha ni 07 gatatu kabire eshatu gatatu eshatu rimwe zirabon 07 kabire eshatu gatatu eshatu rimwe izi nimero bazihamagara hanyuma bakambwiraho icyo banyeneyeho yaba ari abo bashaka kujya muri groupe yaba n'abashaka ubafasha mu makorari yego murera tunabije kuri umutoza reka nakora niyo nzima umutoza amakora tubivuga ko rwose na proudly oya niki ni numurimo mwiza cyane kwatari urumo gicuruza kwatari inzogunwa kwatari inzira zabuzanijwe abandi batoza abandi kuvuga ibigambo abandi batoza abandi bitutsi abandi bakabatoza kumanira abandi kunywa ibiyobyabwenge abandi bakabatoza ubusambo no gupiriganya no gutekera imitwe abandi ariko wowe uratoza abandi kuvuga ubutumwa reka tugushimire cyane murera bakoze cyane Imana ibahe umugisha urakoze cyane murera nawe Imana ikuhe umugisha yes Murera Filigence reka dusoza ingingo tuyivaho kugira ngo tugere mu bindi niba uzi ko ku itorero bakugira icyizere bakagutora bakavuga ngo urumuhuza bikorwa mu itorero ugomba guhuza ibyakozwe kwanza mbere na mbere ku itorero batora umuntu ngo witwa ko ashinzwe ivugabutumwa mukanya bati twatoye uhagarariye n'ushinzwe ikiciro cy'itumanaho baramutora twatoye ushinzwe ikiciro cy'itumanaho bati twatoye uhagarariye urubyiruko mukanya bati twatoye uhagarariye inyubako mukanya bati twatoye uhagarariye ushinzwe ubusonga ushinzwe ishuri ryo kwisabato none ishuri ryo kwisabato ni ishuri ryiga kandi rigakora none niba ushinzwe ishuri ryo kwisabato zandirimbo zitigwa urumva utari gukorera inyuma ya zero wasirinze icyo ni ikimwe niba uzi ko ushinzwe urubyiruko ariko urubyiruko rwawe nyine rurangiza saa sita rurasinziriye ruta vuga uti barasinziriye ntibazi bari kurota reka burya Celeste no kumenya misiyo y'itorero na gahunda yaryo n'inshingano yaryo burya kenshi ni muri ibyo bihe bindi dufata twakwita biri extra time spare twavuye mu mwanya wo kwicara ngo twumve ikibwirizwa tugiye mu mwanya wo kwiga mu buryo buri navuga ngo buri scientifique no kwagura imana buri scientifique naho ni imana yo kwicara tukamenya ngo hari ubundi mfite amatsiko icyacumi ni ihame rimeze rite munsobanure technically mbimenye bible kare mu buryo bushingiye kuri bibiliya mu nk'ibihamya hanyuma rero byose wa muhuza bikorwaho egeranya bya byiciro babandi bahagarariye igiciro bitandukanye uri gukora iki iki kigoroba kuki muzashyiraho amatsinda afasha abantu neza ni gute muri mwabagore mwe muri kwirwa bagabo reka tugira abagabo bari gutaka uyu munsi batabagoresha bo mu minsi y'imeruka barasuzugura abagore nabo bati abagabo bo muri minsi y'imeruka batumereye nabi wa mugabo uziko ushobora kuba umugore ariko kunanira kubera ko ataganira n'abandi bavuga iby'Imana ahubwo we ahura n'abandi bavuga amahombo no muri karitsiye ubuzimwe amazimwe gossip ubutwa ubundi gossip ni ugusukwa amazimwe
gabo nini ne bavuga nibwo nyine yumva nibwo yumva bari kumbwira ko abagabo bose nubundi nta mugabo udaci nyuma umugore abagore niko yavuga nta mugabo abagabo bakoresha umutungo mubi urugo abagabo b'iki gihe ntibashobotse nta umugabo n'umwana wundi cyore nibyo baganira no n'abagabo naho bari bati abagore nabana bahora arabana ni nk'abana abagore abagore nabantu bagira kode ntacyo bitaho ntibasaba imbabazi bizwe sanga buri Rwanda ruri kwita ba mwana urundi ariko ahandi ku rusengero niho wa mugore bazambwira batumva rewa mugore umugabo wawe ukuriye kumwita umutware Sara nawe yitaga Aburahamu umutware umugabo wawe umugabo utahaze haha Mugabo dahaze ntaha. Mugabo utahaze ntaha. Utekere umukere umugabo umuhaze. Arije ahage. Muhaze kuri buri kimwe kandi kuri buri kimwe cyose. Urikumva? Ubwo abwa abumva bumvi. Urumva? Savarenze. Ajuga banyugenje. Hanyuma. Ndumva ko umva ngize ngiki. Ugize ngo umva bumvi. Hanyuma ehe. Bakavuga ati umugabo nyine mugabo ni umuntu kandi mutwara gutya iyo noneho undi mugabo nawe muri hahandi twe wacu buri akuri kigali bari ngo cyaje ikiciro cya amo kiri functioning cyakora cyabagabo ariko se nacyo no mu muryango bakiga batarero burya mugabo kwitwa umugabo ntabwo ari ukufite ubwanwa gusa umugabo ntabwo ari kwambara ipantaro gusa yego no kuri ubwanwa kwitwa umugabo niye nirabugira n'injangu iravugira ahubwo kwitwa umugabo ugomba gukunda umugore wawe dore kandi n'ijyamye muri bibiri dore ijyamye muri bibiri kwitwa umugabo ugomba guproteja umugabo umugore wawe umugore wawe ugomba kumuprotejwa muri nde igisuzugurira kwitwa umugabo ugomba guhahira urugo ntabwo abana bagomba kurwara bwaki n'umugore ngo abure icyo kwambara cyangwa sananuke kwitwa umugabo bifite the meaning ngiki gisobanuro cyo abagabo rero uyu munsi bari kurekarama ngo Ngari ko ngubona nari umugabo. Ngari ko ngubwo ndu umugabo wawe. Ubundi umugabo umugabo nyamugabo. Ntabwo arekarama avuga ngo bamwite umugabo. Ibikorwa bije nibyo bimuheshe dongo. Ijabo rye rimuheshe ijambo rero ni ibikorwa byawe. Ubutwari. Ibikorwa bya by'ubutwari munda abantu bajye kumenya n'ikinyarwanda. Hajye bangwa ijabo ngo rideshe ijambo gasanga n'iryo jabo ntazi icyo bisobanura. Ni ibikorwa byawe by'ubutwari. Bitumugira cyikirwa biguheshe jambo mubana. Nta uteri buri sa. Utiri uje kuri sa rwose. Ngari ko ngonane umanye ijambo nibaze mbakureye bakabona. Nta kigenda cyawe. Urumva rero bya bindi bihora mu matwi bya wa mugore wawe nibyo bizaganza imibereho. Bya bindi bihora mu matwi y'umugabo wawe nibyo bizaganza imibereho. Ni ukuvuga ngo rero kandi ibyo byose kujya mu biganireho muri gahunda yo kuramya nta mwanya wabyo mwabibonera. Ariko yanyuma byagahunda yo kuramya. Muri ya mibyizi muri ya mibyizi ahubwo fere uvuza kandi muri ya mubyigisha tereterere uvuze na kandi kandi ngireka nkubwire cyaza no kwigiganira twagiye nabakobwa barambagizwa cyase rasore barambagiza aha naho baza hari cyo bazahabonera tereste nibuzi ko musengana no mukobwa umwaka ukaburashize ibiri tatu n'itanu ukabuzi ko muri ya materaniro ahuza urubyiruko nyuma ya saa sita muri korari ntiwamubonye muri jean ntiwamubonye muri bise mu junior ntiwamubonye muri yawe ndibigindirimo ntiwamubonye wagize ngo uriya mukobwa uzamugirira icyizere ugomba kwaza twari kubundi nyuma ya mukobwa utaza muri mifemu junior abarihe muri mifemu junior ngo bamwigishe kwitegura kuzaba umugore mwiza abarihe uwo muntu wamugira icyizere ukajya kumurambagiza kabiri niba ari umusore akaba ataboneka wowe uri umukobwa uwo musore azaza kukurambagiza uzi ko izo isabato abayagiye he abayagiye he ibaza abayagiye shyiraho question mark hanyuma rero reka tutaza gutasa tanu z'ijoro dusabe Rachel hagati ariko ndetse nakira abantu bavuze bakomanze dusabe Rachel yavuze ati ndabasuhuje mwese mugira amahoro Yesu mubane iteka ni anje hanyuma tuyiringire Samweli wirwa hariya mu Kigasa mwabonanye twabonanye twanahuranye rwose yampamagaye nabwa ni Valence umushaka ukanda musuhuze iyo nza gusanga atagushuje yahisa ntera imbone najaga kumuhamagara nti mwana kutatumitse hanyuma
uyu wemvuze tumwabana mu byo muvuga ni byiza cyane ahari byagabanya abadivantiste basigaye bajya mu mashyira hamwe ku isabato ati murakoze mu mpano no kuramya turabakunda nawe nayo ni wowe watwandike abadivantiste bakigira mu kimina ya hari n'abasore basurana ku isabato primidi basurana mu mageto n'inkumi ayi bakigira mu gusurana mu mageto ibintu byo kuryoshya kandi bagasubiye kusengero hari abazatunga nabi satana agatunga bakajya kwimenyereza kuba bavuga butumwa mu gukoresha za mpano zabo bazikuza hari abazacunga nabi hanyuma bakaryira ubuto rwabuzanijwe ngaho da hanyuma Claudine na yari imyibano harya ngo imyibano ivamo imizinga tuzikwabivuga ibyo byose ariko turabasabira kugira ngo satana atazaba cakira ahubwo bagume ku rugamba kandi babe mu itoro ry'Imana. Samuel iyo yavugaga ati turashimira reba kumukiza korari yibatikote abakomeza umurimo nkuko insanganyamatsiko rero ivuga ni byiza gukoresha ibitaramo n'amatorero atagira ibitaramo yisubireho ibitaramo bikangura abizera. Uko niko kuri. Twakira umuntu w'umugabo witwa Jean-Marie Vianney Bizimana ngira ngo ni umukuru itoro hari ku itoro rya Kabuye mu ntara ya Rayono. Yagutwaye kumwe na hariya muri cyaha gitaramo nawe ndamusoje no muntu dukurikirana cyane avuga ko n'ibiganiro byacu abya apprécier cyane kandi bimufasha cyane uyu yavuze ati mwiriwe sindi umudivantiste ariko ndabakunda buriya radio yanyu yarampinduye muzanga muzandangire aho mbatirizwa mu mpindirimbo na bibiliya ati murakoze ati ndi bugesera nshaka kuba umwizera w'abadivantiste mutoro rya Adventist umunsi wa karindwi uwo bampe nimero ye nomero ze turazifata mu kanya bampe nimero ye rwose tuze kumuvugisha agenda batizwe mu izina rya Data twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera bena nk'abo banatanga n'ubuhamya muri duho muri zanye bakagira abandi bafasha radijwe ry'iryiringiro allo eneko je merende gasanga murakoze cyane icyo kintu ni cyiza hari amatorero ahubwo amwe n'amwe yabitangiye ku wanyuma w'isabato ajya abikora ku isabato ku wanyuma w'isabato akaba ari igitaramo cyiza cyane ku buryo yatangira isabato bari muri modu ejo bakazayisoza bari muri modu rero uretse nko kuba wenda nk'ibyiciro bya jia byaba bihari ukaba wabisanga ku rusengero ariko birababaje ko wasanga urusengero ku munsi w'isabato rufunze ukagira ngo nta cyabaye reka rero wenda abagize amahirwe nyine bakuba amatorero bakaba bari kumva radijwe ry'iryiringiro ni byiza cyane barabikosora murakoze cyane imana iga umugisha hanyuma yitwa Flor Muhoza ati turabakurikiye umuryango wacu umuryango wacu turabasuje rwose burya rero n'umuryango ufata umwanya wo gukurikirana ikiganiro nk'iki cy'ubwenge ndavuga ubwenge buva ku mana uretse ko n'ubusanzwe turabufite imana nta yatwimye Celestin babahisemo neza cyane baba ari kuvoma aho bagakwiye kuvoma ibintu bizubaka umuryango wabo kandi bikabategura kuzabona umugambi w'Imana reka tujye Karongi muri Fred Burengerazuba bw'u Rwanda korari urumuri yo ku itorero rya Gasorama na Revuga tumwa Kibuye izashyira indirimbo zayo ku mugaragaro ku isabato tariki ya 30 z'ukwezi kwa 3/2/2024 ngo bimeze gute reka wumve icyo badutangarije iraborika indirimbo zayo tariki ya 30/3/2024 turi kumwe nabo rero prezida wa korari yitwa Marcel Ngirinshuti Marcel Ngirinshuti tuguhaye ikaze mbere ya byose murakoze cyane ijwi ry'ibyiringiro kuduha ikaze kandi tunasuhuza abayiteze amatwi bose korari urumuri ni korari ikorera umurimo w'imana mu ntara y'ivugabutumwa Kibuye ku itorero rya Gasura ikaba tugizwe n'abaririmbyi 27 tukaba tumaze gukora indirimbo zigaragara umuzingo umwe ndetse n'iz'amajwi imizingo itatu iz'amajwi umuzingo wa gatatu niwo muzamurika yego Muvara Abia ni umukuru w'itorero mukuru umuhuzabikorwa ku itorero rya Gasura mukuru w'itorero turakwakiriye utubwire mukorana mute mubanye mute n'ikorari urumuri murakoze n'abakunzi b'ijwi ry'ibyiringiro batwumva korari urumuri ni korari nkuru tubara hano mu itorero rya Gasura ikaba rero ari korari ikora umurimo w'imana neza kandi ikawukora mu byiciro byose kuvuga ngo dufatanya n'itorero ikadufasha muri byose cyane cyane kandi icyo tuyishimira ni uko bwiriza ubutumwa hirya no hino urumva ko
ubutumwa ntabwo tubwiharira twenyine ahubwo ibigeza no ku bandi hirya no hino. Turizera ko igitaramo kizagenda neza kuko n'ubwo ari bwo bwa mbere isanzwe rero ikora umurimo neza kandi ikorana n'andi makorari ndetse n'amatorero. Ntabwo ari amakorari gusa kuko amatorero hirya no hino arayo mu ntara ya Kibuye ndetse n'izindi ntara bijya bitumira ikabafasha gukora umurimo w'Imana. Babafasha iki se mu itorero ku buryo muvuga muti aba ni amaboko y'itorero? Ni amaboko y'itorero cyane kuko nk'uko mubizi itorero ni umuryango uhurije hamwe kandi ugira ibikorwa bitandukanye. Ntabwo rero mwibwiriza butumwa gusa mu ndirimbo bafasha itorero ahubwo no mu bikorwa bitandukanye baritabira ku buryo bashimwa n'itorero. Bitandukanye ni ibiki muyobozi? Habamo nk'imishinga itorero bifite haba harimo inyubako, haba harimo ibikorwa byo gufasha, ibyo byose korari ifatanya n'itorero kandi ku buryo bugaragara. Nawe turakwakiriye mu kiganiro. Umutoza ni Nshimiyimana Etienne. Turakwakiriye Etienne, hanyuma utujyane no kuri iki gitaramo mwateguye gitumye tunaganira nyirizina. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndasuhuza abateze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Bigenda neza, turi kubategurira igitaramo ndetse insanganyamatsiko yacyo iragira iti amashimwe. Ni igitaramo twifuza yuko cyazatugeza kuri byinshi, tukageza ubutumwa ku bantu bose. Tuzaba rero dufitemo ibikorwa bitandukanye. Igikorwa cya mbere nyirizina ni ukumurika iyi volume ya gatatu audio amashimwe, ndetse tukongera kuba twazaba turi gukusanya amafaranga yo kugura bimwe n'ubundi mu bikoresho bizajya bifasha itorero bijyanye na muzika, ndavuga wenda sonorizasiyo. Ni ukuvuga ngo rero kizaba ari igitaramo cyiza ndetse gifitiye akamaro itorero rya Gasura. Kizaba kuri 30 z'ukwa gatatu muri uyu mwaka. Kizaba gitangira nyirizina saa 8 zuzuye. Saa 8 ku isabato muzamutangiye igitaramo? Yego. Nawe turakwakiriye mutoza. Murakoze cyane. Nyirabagenzi Maria cyangwa Mary biterwa n'ururimi wakoresha, ni ashinzwe discipline muri korari. Nyirabagenzi uraho neza? Uraho neza. Nikwi karame karame. Aha rero ku isabato tariki ya 30 z'ukwa gatatu 2024 saa 8 ku itorero rya Gasura ngo biraba bishyushye ngo kandi ntago muraba muri mwenyine. Niko se murafatanya n'abandi? Turafatanya na korari ikomoka i Kigali. Umutoza yanyibuka neza izina ryayo? Reka mufashe, tuzaba turi kumwe n'amakorari akurikira. Hari Global Mission yo ku itorero rya Muhama muri Mo Kigali, n'intara ya Mo Kigali. Tuzaba turi kumwe ndetse nimwe Global Mission ku itorero rya Muhama mu ntara y'Ivugatumwa Mo Kigali, ni mu karere ka Rulindo buriya. Yego. Tuzaba turi kumwe na korari Amide Jezi yo ku itorero rya Kiniha n'ubundi ni mu ntara ya Kibuye, hano ni abaturanyi bacu. Ndetse n'indi korari God's Mercy yo mu ntara ya Rubengera ku itorero rya Kavumu. God's Mercy. N'andi makorari yose noneho tubana hano ku itorero ryacu. Muri make kizaba ari igitaramo gishimishije, n'amakorari y'iwacu yose azisanga muri icyo gitaramo. Maria karame karame, ngo muratambuka gute n'izo korari rero murasimbura na gute? Simbizi rwose bose kubwo gufashwa n'umwuka w'Imana ndetse n'imbaraga y'Imana. Twizera ko tuzahacana umucyo. Korari Global Mission ndetse na niyo y'imu ntara y'Irengera tuziriranwa umunsi wose, hanyuma amakorari atandukanye yo mu itorero rya Gasura ndetse na korari yo mu Kiniha tuzafatanya nyuma ya saa sita mu guhimbaza Imana. Azacu wambaye tubwo gufasha n'Imana turabyizeye. Amen. Perezida Marcelle Nyirinshuti, yego ndakumva. Iki gitaramo kivugeho rwose? Yego, nk'uko babivuze bagenzi banjye, iki gitaramo
abakiteguye cyane kuko nzaba turi kumwe n'ayo makorali kandi n'abashyitsi twararitse ku mpande zose abaterankunga bacu aho bari bagiye babizi turitegura ko kizagenda neza kandi nk'uko umutoza yivuze turi no gukusanya kugura ibyuma bya muzika byo gufasha itorero ryacu kuko ibyo dufite bisa nk'aho bishaje nabyo mwegeranya ubwo bushobozi basanzwe babyitabira se ubundi biba bihagazaho sinzi ku gitaramo sindagira aho ndeye ibitaramo byawe uko biba bihagazaho ngo ku itorero rya Gasura yabihagaze gute korari urumuri bayiyumvamo gute ku buryo muvuga muti uyu munsi nk'uko byagiye bigenda n'ubundi twizeye ko bizagenda neza president korari urumuri bayiyumvamo neza iyo twakoresheje igitaramo urusengero barwuzuye rwose ku buryo no hanze abantu baba barimo bahengereza kubera abantu benshi mu buryo bwo kudufasha baradufasha turabyizeye ko bizagenda neza mu murarika abandi rero kuri uwo munsi president turi kurarika amatorero twegeranye za Kinia Galilaya na Gahinga ndetse na Gitarama na Bwishyura ayo ni amatorero yo mu ntara yacu ndetse na n'inshuti zacu ziri kure hari izizaza iziri Kigali iziri Rubavu ziri mu tundi turere bose turizera ko turi kuvugana kandi zaba turi kumwe tubanye maso perezida dusoza ukerera korari urumuri yo ku itorero rya Gasura mu ntara y'ivugabutumwa ya Kibuye ashobora kuyibona kuri iyi telefone yakoresha telefone 0783 4792 9224 0783 8347 9224 akavugana na perezida wa korari ndabona ari yawe yego ndagushimiye cyane perezida Marcel Ngirinshuti muri korari urumuri murakoze cyane natwe turabashimiye umutoza Nshimimana Etienne imyiteguro yanyu ihagaze ite ku buryo uzaza azasanga nyine ko ari ibintu bifite gahunda byateguwe atari ibintu biri gutegurirwa aho ngaho imyiteguro irakomeje twarayitangiye ubu ngubu aho igihe kigeze turi kujya tuyigeza ku musozo kuko dufite icyumweru kimwe imbere dusigaranye ndagira ngo mbwire abaduteze amatwi ndetse n'abari hirya no hino muri iyi ntara yacu yuko igitaramo cyacu giteguye neza ndabararitse rwose rero kugira ngo tuzabane nabo muri icyo gitaramo kizaba gishyushye cyane kandi twizeye yuko Imana izabigenza neza ndagushimye cyane mutoza Nshimimana Etienne muri korari urumuri natwe turabashimiye murakoze cyane disiplineri Nyirabagenzi Mary uzasiba azahomba iki hari umuntu waho hafi usengera aho ngaho muri iyo ntara washoboraga no kuba yaza ariko akaba yabyirengagiza azahomba iki azahomba muri make igitaramo kiba kirimo indirimbo zitandukanye zivuga ubutumwa bwo guhembura imitima y'abantu nkeka ko nako si ugukeka umuntu uzasiba rwose azahomba byinshi harimo ihemburwa ry'ivugabutumwa binyuze mu ndirimbo zitandukanye binyuze mu makorari atandukanye yaba y'abashyitsi ndetse yaba nayo ku itorero rya Gasura ongeraho ko azanahomba kuba umufatanyabikorwa n'Imana mu kugura ibikoresho bituma umurimo wayo waguka yego cyane rwose akose ko siko ndabishije cyane Nyirabagenzi Maria yego murakoze Muvara Bias umukuru w'itorero mukuru dusoza rero iki kiganiro n'icyo wabwira abizera baho ku itorero rya Gasura nibo ba mbere ngo ijya gutera uburezi bw'ibanza ngo ijya kurishihera ku rugo hanyuma ariko ubwire n'abandi bahande murakoze cyane icyo nabwira abizera bw'itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi rya Gasura by'umwihariko ni ukwitabira igitaramo kandi barabisangana bazi neza ko korari urumuri ni korari ikundwa cyane haba mu itorero ndetse no mu ntara yacu ubwo rero igitaramo cyarateguwe kandi nabo amakuru barayafite icyo tubasaba ni kuzaba bazindutse kare bakazakira n'abashyitsi ku bandi bo mu matorero atuzengurutse y'abaturanyi matorero yacu y'abadivantisite y'umunsi wa karindwi ndetse n'abandi bashyitsi bandi bararitswe batari abadivantisite
rwose tubahaye ikaze igitaramo cyateguwe neza torero ryariteguye kubakira kandi abo bose n'abazaturuka kure tubahaye ikaze hano mu torero ry'Abadiventiste mu saa karindwi kuri iriya tariki ya 30 isaha ni saa 8 mwabibutsa ko bazaza n'undi bagafatanya n'iyi korari kugira ngo igure ibyo bikoresho bituma umurimo urushaho gukora yego rwose icyo ni ingenzi kuko umurimo dushoreye harimo ubwiriza butumwa kandi ubwiriza butumwa rijyana n'ubushobozi risaba ubushobozi nkuko bagenzi banjye babivuze kugura biriya byuma bituma ubutumwa bugenda neza bizaba ari ingenzi ubwo rero ubwo bushobozi nabwo uzazitabira igitaramo wese ubushobozi Imana izaba yaramuhaye azaze yiteguye no gutera inkunga korari atari korari yonyine ahubwo n'itorero ryacu rya Gasore kuko n'ibyuma by'itorero ariko bigakoreshwa n'amakorari ndetse n'itorero muri rusange murakoze cyane bantu b'Imana rero reka bararike by'umwihariko iyi Global Mission ni korari nziza cyane iririmba neza umubare w'abaririmbyi mwiza cyane ku buryo bantu baho ngaho za Gasura Kibuye n'ahakikije kubura muri iki gitaramo mwaba muhombye hanyuma mugafatanya n'izi korari mugafatanya kandi kuzamura umurimo w'Imana bavuga bati amashimwe mukuru w'iterero Muvara Abias ndabashimye cyane murakoze Gasura Kibuye urabona ko aho bintu bice bitangire kumva radio ijwi ry'ibyiringiro za Karongi za Nyamasheke hariya rwose mu za Rutsiro ibintu biri kugenda bihinduka cyane mu buryo bwihuse cyane ibintu biragenda bihinduka mu buryo bwihuse rwose kandi burya kwigana niba uteze amatwi uri korari uri perezida wa korari mu mpano no kuramya ukumva ibintu ugati iyo ngiyo nkubwo utaka kantu nyamara aba bantu bazakora ndumva ari keza natwe twakigana urumva uri mu manegeka ibyo nk'ibyo zerega ngo ubwenge burarahurwa mw'abantu mwe n'udashaka kurahura uzaga muri hasi burya hari n'amakorari usanga yigira abantu baraho baba konservateri ibyabo ibyo batangiranye muri za 60 cyangwa za 70 akaba ari byo bashaka gukomezanya no muri 2024 nta guhinduka imiririmbire uko batozwe kuri ntago bashaka kugira ngo hagire ibyo bunguka kandi ubumenyi erega kuririmba nayo ni siyanse ubwenge burarahurwa kuririmba nayo ni siyanse nk'izindi abantu bakamenya ko burya babatoza bashobora gufasha amakorari bakamenya ko burya ibicurangisho ntabwo ari piano gusa ka saxophone ntabwo ari synthetizer gusa abantu bakamenya ko burya igitaramo cyakorwa ku isabato saa 8 kandi saa 11 n'igice kikaba kirangiye abantu bagataha kare korari zaririmbye ari nyinshi abantu bakamenya ko burya kugira ngo igitaramo kigende neza nuko haba harabaye imyiteguro hakiri kare hakaba inama nyinshi cyane zibiganiraho ninde uzakora iki azagikora gute igihe kizakoreshwa gute n'ibyo byose bakabishyira mu buryo byose hanyuma ibintu bikagenda neza cyane sibyo reka twizire Inyanza kwizera Nyanza Mugande ari hariya imurihe arivuga ati natwe mujye nyaboneka mudusuza tuba turateze amatwi yego Mugande turagusuje ni tuyishimire Jean Dodie ko bamwita ariko akaba azwi ku kazina ka Mugande aka Mugande aka Mugande yako yakwekirana radio cyane komere cyane mare mumwe cyane hanyuma tujye ku itorero tujye muri Central Rwanda Field burya Nyanza iba muri Central Rwanda Field na sawa burya Nyanza harama kimwe kiri hari muri Field y'Amajyepfo y'u Rwanda ikindi kiri muri Field y'Agati mu Rwanda korari rero yitwa turi mu rugendo ku itorero ryashyira nayo yamara kugezaho gahunda y'ibikorwa by'ivugabutumwa by'umwaka wa 2024 imigabo n'imigambi ubundi none propose made ye dispose narateganya Imana igashyira mu bikorwa mukanya turaza nandi Kigali twumve abatwara mucyo nakorara umucyo wa Kristo ubwo Phenias nyine akaba ari n'umushoferi utwara kuri irinye ya Bugesera driver iyi akaba ni umwe mu batoza b'ikorari nibyo iyi yashyiye kwishyira cyane okay turi kumwe na korari turi mu rugendo yo ku itorero ryashyira duriye mu rugendo rw'ivugabutumwa bakoreye mu ntara y'ivugabutumwa Kanyinya muri Filidiyo hagati mu Rwanda ku itorero rya Muremera ni mu karere ka Ruhango
ariko bakaba rero baturutse nyine aho kwitorero rya Shira mu ntara y'ivugabutumwa ya Kimirama aho ni mu karere ka Nyanza. Reka duhe ikaze Perezida wa Korali. Perezida ikaze. Murakoze cyane Valensi, nitwa Ntezuko Bagira Fulgence, ndi umuyobozi wa Korali turi mu rugendo mu itorero rya Shira mu ntara ya Kimirama, hariya mu karere ka Nyanza nyine, uko nguko nitwa. Abakunzi ba Korali turi mu rugendo muri kubategurira iki muri uyu mwaka wa 2024? Dufitemo byinshi cyane, kimwe cyo dufite ibitaramo byinshi, biteguza igitaramo dufite mu kwezi kwa karindwi, ufite kiba 27, kizayigendereye gushyira volume ya kabiri ya audio ahagaragara y'amajwi, kandi dushaka guhita dusohoramo na DVD kuri iyo tariki. Ubu mushinga mugeze he mama? Turimo turabitegura cyane ku buryo ubu ngubu hari byo tumaze kugeraho, ariko icyo gihe nikigera tuzarushaho gukora kugira ngo tugere kuri DVD ya mbere ndetse na volume ya kabiri. Muri studio bigeze he? Turimo turabitegura muri uku kwa gatatu. Repetition zirashyushye rero? Zirashyushye cyane. Ubu ntago usiba? Oya ntago dusiba, tubikorana umwete n'ubwitange bukaze. Duhuye mwaje mu rugendo rw'ivugabutumwa. Uru rugendo hari icyo ribuze kongera kuri Korali? Hari imbaraga ribuze kongeramo? Yego, bigaragara ko twongerewe imbaraga mu buryo bwo gusura abagenzi bacu, tukareba imyiteguro iri ahandi, tukarushaho gukomeza natwe no kugira imbaraga kugira ngo tubashe kugera kuri icyo gikorwa. Mwari mwaje mu gitaramo n'ubundi cya Korali ingenzi yanyu yashyize ibihangano ahagaragara, mukuyemo akahe kantu mwungutse namwe muvuga muti mu muteguro wacu natwe igihe tuzaba tugiye gukora igitaramo aka kantu tuzagakubitamo ibintu natwe bigende neza? Mu bigaragara byo twabonye bagenzi bacu umwiteguro bari bafite lonje iryoshye cyane imeze neza, ndetse batumiye amakorali menshi yo ku mpande zose zitandukanye. Natwe ubu ngubu tuhakuye umugambi wo gutumira amakorali menshi, ndetse benshi twamaze no kubategura kuko twagiye tuguriza hirya no hino ayandi bakorali kugira ngo natwe azaze iwacu. Wow, ndagira ngo Vice Perezida akomeze nawe asongera iyi ngingo turiho muri gushyira imbaraga. Vice Perezida murakoze cyane. Nitwa Phineas Nzabandora, nkaba ndi Vice Perezida wa Korali turi mu rugendo. Tukaba dufite imigambi myinshi yo kuvugurura intara yacu cyane mu ivugabutumwa, dushaka n'umubano mu yandi matoro ndetse no mu gihugu hose. Kubw'ibyo rero turi gutegura DVD ya mbere y'indirimbo zigaragara, twifuza yuko abavandimwe twagiye dusura mu mwaka wa 2023 natwe rwose baza mu butumire bwacu. Nk'uko twitwa nka turi mu rugendo rero n'ubundi rugendo turarukomeje, ariko ngo amakorali ngo mwatangiye no kwetumira hakiri kare cyane rwose. Ubutumire bwacu ambasadazi yawufite? Ambasadazi Remera. Apana junior yandi? Ambasadazi senior twarayitumiye rwose. Ubutumire bwacu bwageze. Ko mugiye kwatsa umuriro hariya ishyira? Ni ikintu turimo turashaka inyari z'ijuru ahubwo. Y'imahembe. Ntabwo dutuje mu uyu murimo. Iyi ni inkuru nziza mu matwi y'abakunzi ba Korali yanyu turi mu rugendo. Reka dutunge mikoro uyu mubyeyi, ndabona akanyamuneza ni kose. Muraho neza mama? Muraho neza. Yunisi, ndagira ngo tubwire igikorwa mu kirimo gute mpumeko mu baririmbyi. Murakoze abaririmbyi ba Korali turi mu rugendo, turiteguye cyane. Turiteguye, turimo turategura DVD volume ya mbere. Intego yacu ni ukwamamaza ubutumwa bukagera ku isi yose. Nk'uko izina ryacu ari turi mu rugendo, twumva ko abantu bose twakagombye gufatanya urugendo rujya mu ijoro. Niyo mpamvu rero twifuza ko ubutumwa bukwira ku isi yose kugira ngo rwose tubashe kugera iyo tugomba kugera. Perezida, ubu muntu ubakurikiye kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro, haba ari mu Rwanda cyangwa ari mu mahanga, bumva muvuga iyi migabo n'imigambi mwifuza kugeza ku bantu muri uyu mwaka, azirikana iki atwumva aka kanya? Umuntu twumva aho ari hose azirikana itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi, twitegura kuba twashyize ibintu byose ku murongo. Icyo gihe tuzaba twamaze gushyira indirimbo ahagaragara volume ya mbere, dufite volume ya kabiri ya audio y'amajwi, hategerezwa amashusho. Hategerezwa amashusho, kandi turakomeje urugendo turakataje rwose. Ku ikoranabuhanga se? Ikoranabuhanga naryo turakataje. Turifuza ko n'indirimbo zacu zajya ku ma YouTube mu gihe tuzaba tumaze gukora iyo ndirimbo, iyo video ya mbere. Twifuza ko zajya kuri YouTube, kuko twifuza ko gukorana mu buryo ubwo ari bwo bwose, haba turi mu bitaramo runaka, haba ari kuri ku matelefone abantu batuye ama smartphone. Twifuza ko twakora mu buryo bwose bushoboka. Yego, dushyizemo imbaraga cyane, kandi turifuza gukora nk'uko bakuru bacu batubanjirije bakoze.
byiza uyu mubyeyi hari cyo yasongeraho unyuze ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga bimaze kugaragara yuko amakorali y'abadivantiste yitabiriye gushyira ubutumwa unyuze mu ndirimbo kuri YouTube aho amahanga yose aho isi yose ihita ibubona bitagoranye yego niko bimese nkuko andi makorali yose amaze gutera imbere ageze ubutumwa iyo yose kure cyane naho tutarebesha amaso natwe korali turi mu rugendo turashaka gushyira indirimbo zacu kuri YouTube kugira ngo inshuti zacu ziri muri Amerika iziri hirya no hino no mu Burayi hose bajye batureba bibereye aho ngahe wabo muri salo cyangwa se bibereye no mu kiruhuko cy'akanya gato afate umwanya umva indirimbo za korali yacu tubwire mume ko maririmbye imizite mwakomeze neza nta kibazo urumva mwifite ishema n'icyizere ko ibintu muzabigeraho tuzabigeraho kugwa gusenga Imana nidushoboze katwongerera imbaraga kuko ubushake bwa tuzabikora tubigereho katwumve n'uyu mugabo ntumeko mu baririmbyi kuri uyu mushinga dufite wo gukora DVD umwuka ni mwiza ku baririmbyi kubera yuko turahuriza ku gikorwa muri gushyira hamwe turi gushyira hamwe nta kibazo ubwo ni ukuvuga ngo rero abashyize hamwe Imana irabasanga kubwo gufashwa n'Imana umushinga dufite turumva tuzawugeraho ibintu ni byiza cyane bimeze neza tubishobozwamo n'Imana igikorwa turi gutegura cyo gushyira ahagaragara indirimbo zacu tukirimo neza kandi dushyize hamwe nta kibazo bizagenda neza wow mama ubuse uri gutera intabira ariko ugasagura n'umwanya kujya muri repetition bimeze cyane rwose njyayo nta kibazo nago najya kure y'abagenzi banjye ibyo bavuze ubu turi muri gahunda nyine yo kugira ngo tuzamure igikorwa cyacu dufite abatoza baradutoza ibintu ni byiza ubundi muri manitrede cyane rwose iryo ni naho mwagiye mujya kuririmba harimo n'ahana basanze muri kubabwira ubutumwa ki kuri uyu mushinga ubutumwa turimo turababwira ahantu hose tugenda ni ukubamenyesha Yesu mbere na mbere ikindi ni ukwamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo buri wese azatahe ijuru Perezida ndabashimiye cyane kubw'aka kanya muhaye radio ijwi ry'ibyiringiro murakoze cyane Imana ibahe umugisha Bantu b'Imana rero ni mukomerezaho burya gushaka niko gushobora turagambirira Imana ikabisohoza ariko kadufasha burya mu byo twamaze gucora guteganya gupanga tukabishyira ku murongo tukabinoza tukavuga tuti tuzabigenza gutya hanyuma Imana ikabituyoboramo mwuka wera akabituyoboramo bikagenda neza abo ku itorero ryashyira rero turabashimye cyane korari turi mu rugendo kandi tubabwira tuti mukomerezaho Imana iri kumwe namwe kandi zabigenza neza. Mbere yuko tuzano Kigali reka tubanze twumve Olive Muhoza ukwitero rya gahogo mu ntare ivuga butumwa ya gitarama. Indirimbo ye yayise Ambere Ikinya. Twayiganiriyeho reka tumwumve turanabyumva nayo. Ni Olive Muhoza aherutse kuduha indirimbo yitwa Yambere Ikinya kandi no mu biganiro bitandukanye twagiye tugirana avuga ati umurimo urakomeje na 2024 umurimo urakomeje Olive nibyo uraho neza ndashimira Imana ivuga nibyo umurimo urakomeje nkuko yaroze ndajije ukomereje hehe bihagaze guta makuru ki mu muziki aho bigeze ndumva ubushize nayo nabazaniye amashusho y'indirimbo yitwa Humura n'ubu rero nazanye indi yitwa Ambere Ikinya ndatekereza nari nabibasezeranije ko rwose amashusho ngiye kuyakoraho nayo mpamvu rero niyo nayizanye Yambere Ikinya wegeje kuri YouTube channel ryari indirimbo yigeze gukomoraho uburinzi bw'Imana yakoreye bigatuma uvuga ko yakubereye ikinya urabisubiriramo wenda batarabyumvishe neza ye cyane kubyindirimbo indirimbo imazeho iminsi kuri YouTube channel hari ukuntu tuba tutarabona umwanya ngo tuzizane kuri radio ariko si nyinshi ahubwo nababwiraho muri make agendanye n'iyi ndirimbo nk'uko waruhimbajije natangiye mbabwira ngo turareba Yerusalemu umurwa tuzaturamo Yerusalemu nababwira aha ngaha bya yindi twumva ubu ngubu irimo intambara uyu munsi wa none ahubwo ni mu buryo bwa mwuka binyuze mu masezerano y'Imana turareba ubundi buzima bwiza twateguriwe nk'uko tubisoma muri Bibiliya rero ubwo tuzabamo tunesheje icyaha gusa nubwo bimeze gutyo hari uburibwe hari uburwayi hari ubukene intambara amakimbirane amashyari abantu barashaka gukira mbese
hari inzitizi nyinshi cyane ariko nubwo bihari ntabwo twabuza kubaho ahubwo tugomba gushingira ku masezerano y'Imana niba Yesu ubwe yaravuze ati muzabona ishyano nibabarenganya babampora avuga ati muzashikana none twebwe rero nkawe w'umukristo nibyo bikubayeho ukwiriye gushikama ku cyo wanenze ugashingira ku masezerano y'Imana ibyo byose ntibikubera inzitizi ukabitera umugongo kibi icyo ari cyo cyose cyakubaho cyangwa se niyo byaba ari n'ubukire wagize bwo kukubuza kureba ku Mana ngo abe ariyo uhanga amaso mbese twe kugira impamvu iyo ariyo yose yatuma duhanga amaso ikaruvari ngo duhanga amaso ku by'ijoro yese olive rero ikinya abajya baba baragikeneye mu mpamvu zitandukanye icyo kimara ni ukugira ngo umuntu wenda akemurirwe ikibazo cy'umubiri abagwe akurwe iryinyo acibwe igice cy'umubiri ariko atababara nubwo baba bari kumukoreraho ibyo ngibyo ubigereranya ute rero icyo nakubwira aho ngaho nk'uko nabivuze amasezerano y'Imana niyo ambere ikinya niyo ambera inkomezi ntabwo ari ikinya cyo kwa muganga amasezerano y'Imana ambere inkomezi atuma ntabasha kumva uburibwe bw'iyi si cyangwa ngo ibindi byose byatuma ibyankura ku Mana atuma mbasha kubirenga nicyo nashatse kuvuga kandi umwe wese yabasha kubyumva neza mu buryo bw'ashatse kubisobanura ndumva byumvikana aho rero bishingiye ku butumwa buri mu ndirimbo ariko kandi n'amashusho yaje nayo wagira icyo atsindagira ku butumwa buri muri iyi ndirimbo ni iki tubwira kuri aya mashusho yayo nanone rero aya mashusho ari mu ndirimbo n'ubundi ni njye ugaragaramo cyane kandi icyo amashusho n'ubusanzwe adufasha ni ukugira ngo abantu barebe umuntu waririmbye indirimbo ninde yayiririmbiye hehe nashishikariza buri umwe wese kuyireba kugira ngo ayumve anayireba byamufasha indirimbo yakorewe ku Muringa Garden ni hano Muhanga iherereye i Munyinya werekeza Kamara gahanda akajya Kirindi ariko ntabwo ari Kirindi yakorewe ni hafi yaho hari jaride nziza cyane yitwa Umurenga ahandi hantu n'ahandi mu cya kabiri muraza kumbona ndi ahantu ndi kurindira ahantu muri etaje yitwa Kreso n'abayikenera burya muri mo ahandikirwa imyirondoro buriya nimero ziba zirimo ntabwo navugaho ibintu byinshi cyane hanyuma ku bayikoze Viva Image nibo bankoreye dufite umuproducer witwa Pasi imyirondoro yose iriho bayibona ndumva nta bindi bintu byinshi biriho ubwo uretse ya mbere ikinya se wari watubwiye ubushize ati niyo izakurikiraho ubu hari indi n'ubundi yindi izakurikiraho yego hari iyindi izakurikiraho naho yuzuza iyi ngiyi kuko iyo ugiye kuririmba kuri topic runaka hari igihe uvuga ukumva hari igihe indirimbo uyiririmba ugasanga ntabwo mesaje washatse gutanga irangiye ukumva ntirangiye indi izakurikiraho yitwa atubereye ahakomeye urumva rero mbere ikinya atubereye ahakomeye urumva ko bijya kuzuzanya hari mesaje urumva ko ituzuye neza mesaje nashatse gutanga izakomerezaho no mu iyo ndirimbo Olive ko dukumbuye igitaramo se Celeste rwose nawe muntu mira ahubwo nze mbaririmbe izakorwa cya nta gihari nganze mukantumira nkabaririmbira ra dukumbuye igitaramo cyane abantu muntu mire nze mbaririmbire hanyuma n'igitaramo kizakorwa ubu ngubu ntabwo ndagitegura neza ariko ndi kwitabira amalonshi y'amakorari atandukanye ibitaramo amavuna reka tubanze dukore umurimo wita no ku rubyaro imishinga babaye myinshi ariko ntabwo twakwibagirwa n'umurimo w'Imana nabyo tuzabirebaho turimo tuba tubitekereza indirimbo iri kuri YouTube channel yitwa ngo ki Olive YouTube channel yitwa Olive Family Official na nimero zanjye ziriho abazikenera bazibonaho ntabwo ari ngombwa cyane komeza tuzivuga buri gihe nje ndazivuga ariko da harimo abampamagaye inyuma ya cya gihe hari abantu baba bakurikiye turabashimira cyane rwose ku rwanjye ruhande ndabashimira abantu baba badukurikiranye
ariko live uteganya kuzaririmba kugeza bya ndumva ndumva uko biri kose ndumva bitazarangira kuko no mwezi gutuzahora duhimbaza iteka kuko nzi ko nakonye uririmba uri umukobwa naho ubereye umugore n'ubundi ukomeza kuririmba naho byariye nabyo kwita ku mwana ni ikintu kiba kivunanye komeza kuririmba nzi kubifatanya n'amasomo niba ntibeshye amakuru mfite mvana n'ubutara ahantu hizewe sibyo ubutasi bwanjye buri gukora neza bukambwira kuri no kwiga muri kaminuza ntabwo ari byose byose turabifatanya ariko ntabwo nteganya kubireka kuko kuririmba ni umwuga nkunda sinzi niba mbikora nk'umwuga cyangwa iki ariko ni ibintu nkunda reka mbivuge gutya ni ibintu nkunda kandi ni ibintu nkora mbikunze mbyishimiye noneho byakwitwa ko ari umurimo w'imana rero nkumva bintera akanyamuneza ni ryo shema rya mbere kuririmba rero ndumva ntazabirangiza rwose kuko uwo nkorera azampemba kandi igihembo twese dukorera ni kimwe tuzahora duhimbaza iteka ryose ubugingo buhoraho amen. Olivier reka tugushimire cyane tubwire abantu bajye kuri YouTube channel bashaka indirimbo kandi bayisangize n'abandi mu gihe dutegereje n'iyo kandi abagutumira mu bitaramo bagutumire ugende ubafashe dufatanye kwamamaza izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane Olivier Muhoza ukitorero rya Gahogo mu ntara y'Ivugwa twa gitarama. Urakoze cyane namwe. Yes, yitwa Olive Muhoza ku itorero rya Gahogo mu ntara y'Ivugabutumwa ya Gitaraba. N'umubyeyi avuga ati umurimo w'Imana turimo turawunezerewe kandi dukomeje gukora ni ikintu cyiza kubona umuntu wakora akavuga ati nabitangiye nkiri muto mbikuriramo mu mukobwa ndirimba n'ubundi ndumugore mfite inshingano zo kwita kuba mu rugo n'ubundi nkomeje kuririmbira Imana ati mu bushobozi bwose buboneka umuntu agenda byitaho na byaka bikoraho. Urumva rero navuga ati burya amasezerano dufite ku Mana atuma tutumva uburibwe bw'iby'isi kandi nibyo koko pe ibyo uribwira ko umuntu uribwa n'isi avuga ati ariko icyo nzi cyo bizarangira Yesu Kristo azagaruka kureho ikibi cyose n'umuntu uribwa n'isi yumva ko bizarangiriraho abo bantu ntabwo baba bamerewe kimwe. Ubwo rero reka twiringire amasezerano y'Imana dore ko itajya yica amasezerano yayo ihora yubahiriza amasezerano yayo natwe dusaba Imana kugira ngo tuyubahirize nk'uko nayo yubahiriza amasezerano yayo bizanezeza Imana kandi natwe ubwacu bikwiriye kuba bitunezeza. Reka rero ahubwo tugende none Kacyiru korari umucyo wa Kristo ndetse na korari abatwara mucyo ni za Kacyiru zifite igitaramo cyo gukusanya inkunga yo kwaka urusengero. Ngo bimeze gute reka mukanya tugireye twumve icyo badutangarije ubwo twabasuraga muri repetition. Muri kano kanya nyemerera mpikaze abo tugiye kuganira mere kuri perezida wa korari umucyo wa Kristo yitwa Asa Onik Nteziyaremye. Murakoze cyane Celestin. Korari umucyo wa Kristo ni korari ikorera umurimo w'ivugabutumwa biciye mu ndirimbo mu itorero rya Kacyiru intara ya Kacyiru FD y'Iburasirazuba bwo hagati mu Rwanda. Ikaba ari korari itangira amakuru dufite nuko yatangiye ari korari y'igihande cy'abasore ba Kagarama na Kabagari
mu gihumbi kimwe magana icyenda mirongo inani n'umunani. Kuko ari korali y'abasore, urumva barazaga bakagenda bakaza bakagenda. Iyo ukurikiye amateka usanga ari korali yitwa ko ari ya gatatu yabayeho hano ku itorero rya Kacyiru. Habanje abatwara mucyo, hakurikiye abagwaneza, ubu iri bya Kimihurura, umucyo wa Kristo urahari. Umucyo wa Kristo nyuma yaho haje abakurikiye n'izindi zigenda zishamikira. Ubu ngubu turabaririmbye 18 nibo twandikishije ku rutonde rw'abaririmbyi uyu mwaka. Abagabo n'abagore. Reka nanone tumenye aba batwara mucyo nabo bagiye kuzafatanya nabo uko bimeze. Turi kumwe na sekretari, burya ba sekretari amakuru yose baba yibitseho. Sekretari wa korali yitwa Twagirimana Brigitte. Brigitte abatwara mucyo muri bandi kwibwe. Murakoze cyane. Abatwara mucyo natwe turi korali yatangiriye hano ku Kacyiru. Yatangira ari abantu batari benshi ariko Imana ishimwe ko tumaze kuba benshi. Yatangiye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi ariko yakirwa inahabwa izina abatwara mucyo mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda. Urumva turi kugenda turakuze, turenda kugera mu myaka mirongo ine n'itanu nabwo tuzababwira. Ubu turabaririmbye 43 uyu mwaka, harimo abagabo, abagore, abasaza, abakecuru, abajene, mu ngeri zose barimo. Turitegura kwizihiza yubile imyaka 45, ni mu gihe nacyo kitazabarambira tuzababwira. Hanyuma rero izi korari ebyiri, umucyo wa Kristo ndetse n'abatwara mucyo za hano Kacyiru, ziravuga ziti reka dufatanyirize hamwe iki gikorwa. Urumva iyo abantu bagiye mu mujishi barushaho kuba bakora ikintu cyiza cyane kurushaho. Muri kano kanya rero turi kumwe kandi na Anne Marie Mukankurunziza, ni vice presidente wa korali umucyo wa Kristo. None kuki mutavuze muti reka tubikore twenyine nkuko mwaba mwarabikoze mwenyine, nkuko abatwara mucyo barabikoze bonyine, mukavuga muti this time ubu reka tubihurize hamwe? Murakoze cyane. Twatekereje iki kintu tubona ko cyatanga umusaruro, kubera ko n'ubundi no muri Bibiliya haravuga ngo ababiri baruta umwe, kandi igiti kimwe ntikigera inzu. Turavuga ngo rero twishyize hamwe bishobora gutanga umusaruro kuruta uko twakora twenyine cyangwa nabo ngo bakore bonyine. Tubona rero byatanga umusaruro, tukabona inkunga ikomeye, urusengero rwacu rukuzura, tukarutaha rwose mu izina rya Yesu. Reka mpite njya kuri Hategekimana Philibert ushinzwe discipline muri korali abatwara mucyo. Iyi gahunda yo kuvuga ngo urusengero mukarutaha mukarusengeramo, kuki mwayipanze muri ubu buryo? Mwabipanze twabipanze kugira ngo tubashe gukorera hamwe, nkuko abasenyeye umugozi umwe burya ngo ntakibananira. Kuko abatwara mucyo na korali umucyo wa Kristo dusanzwe dukorana umurimo hano mu itorero, uko twabipanze kugira ngo twese duhurire hamwe, twabipanze nk'uko andi makorali nayo ashobora guhuriza hamwe, mbega twese tukibona mu murimo. Niyo mpamvu rero twabipangiye hamwe ari amakorali abiri, kugira ngo twese inkunga izaboneke izaze itubutse. Nicyo bifuza, urusengero rwuzure. Turi kumwe kandi na Marie Louise Uwingabire, akaba ashinzwe relation sociale cyangwa se mubano mu bantu muri korali. Tuguha ikaze nawe Marie Louise. Murakoze cyane. Niko ngaho tujyane kuri tariki, utubwire n'ukuntu igahunda yanyu mwayipanze, kugira ngo abantu batangire nabo babyandike kuri kalendari, bavuge bati iyi tariki ngomba kuba ndi Kacyiru. Ni ngombwa ko ugomba kuba uri Kacyiru kuri iriya tariki. Twatumiye inshuti zacu, twatumiye abo mu miryango, twatumiye abaririmbyi bagenzi bacu, twatumiye amakorali meza azaza kudufasha gususurutsa igitaramo no kugishyushya mu buryo bwo guhimbaza Imana. Twatumiye abakunda Imana bose kugira ngo baze kudushyigikira muri uyu murimo wo gutera inkunga inyubako y'urusengero rw'Imana rwa Kacyiru. Tariki ya kangahe? Itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu. Tariki 30 z'ukwa gatatu 2024. Hano Kacyiru? Aha ngaha Kacyiru, aho urusengero nyirizina ruri. Mwakomeje kujya muvuga ngo ikitwa operation finissage, sinzi niba ariyo mukirimo. Uracyari muri operation finissage? Turi muri operation finissage, kugira ngo nk'uko abambanjirije babibabwiye,
mu gihe cy'amateraniro mu kwezi kwa kane kwa munane mu gihe cy'amateraniro makuru musengero uzabe rwuzuye kandi turabyizeye Imana izabifasha. Ah si musengero ari cyo hari akaye. Mushaka kujya hari? Mushaka kujya muri VIP? Turashaka kuva mu byiza tujya mu bindi. Kuri 30. Yego. Kuri 30. Yego. Reka nsubire kwa Onike. Kuri 30. Bitariki 30. Urumva ni korale ebyiri. Kandi turabana bitorero. Abana bitorero umwana mu rugo arakora. Twebwe rero dufite icyifuzo sinzi nimba iyo uciye mu mugi waba uri kuri peyaje waba uri Kimihurura waba aho waba uri witege iyo usubije amaso Kacyiru cyangwa se ugana usanga ujya utereye amaso uyaganisha Kacyiru iyi nyubako urayibona ukabona ubwiza bwayo. Rero turashaka kuyitaha twihaye intego. Intego nk'itorero muri rusange tugenda ducamo ibyiciro turavuga ngo twebwe dukora ibishoboka byose iyi nyubako mu materaniro makuru tuzabe twabonye uburenganzira bwo kuba twahateranira. Icyifuzo dufite nuko twahateranira nkuko nawe ubizi mu bijyanye n'inyubako ushobora kutaha inyubako nk'iyi ngiyi umujyi wa Kigali utagwaye uburenganzira. Niyo ntego turi gukorera yuko mu kwa karindwi amateraniro makuru azaba muri iyi filidi yacu igihe azajya kuba tuzaba twabonye uburenganzira butwemerera byibuze guteraniramo. Ubu gitaramo muzatangira sangahe? Igitaramo rero ubundi tuzatangira kuwa nyuma nimugoroba. Tuzaba turi kumwe na Korali Makariyosi natwe babiri umucyo wa Kristo na Makariyosi korali y'abagabo ya hariya mu Rugunga. Yo mu Rugunga. Niyo tuzatangira na kuwa nyuma kugira ngo twinjiremo neza. Tukinjire bagenzi bacu abimana yahaye ubutunzi nabyo ndabivuga yahaye n'umutima wo kugira ngo kubaka inzu tuyitahe. Inzu yitiriwe izina ry'Imana ikaba imeze neza nkuko abaririmbyi babyifuza. Brigitte korari yaratubwiye Makariyusi bazatangirana nayo gutangira isabato ariko igitaramo kizakomeza ku isabato kandi nabwo muzaba mutaramanye n'izindi korali. Izo ni zihe? Murakoze. Isabato tuba turi kumwe n'amakorali meza harimo Ndi Hano Mwami Numa y'Imabera yo tuzahera mu gitondo mu iteraniro rya mu gitondo ryo dukunda kwita rya saa tanu. Ko mwakunze korali z'abagabo ariko Makariyusi na Ndi Hano Mwami? Oya, n'izindi zirahari ariko nazo tuzitayeho cyane. Abo muzabana muri gahunda ya saa mbiri ya saa tanu muri saa tanu muri gahunda yo kuramya? Yego, dukomezanya na nimugoroba mu gitaramo. Dufite na korali yitwa Mazaroti niyo ku itorero rya Gako. Mazaroti singers yari yakaga mu ntara ivuga ubutumwa ya Rusororo. Ya Rusororo itorero rya Gako. Yego, dufite Friends of God yo ku itorero rya Ruyenzi. Dufite korali nziza cyane nayo rwose. Dufite na Hope in Christ korali y'abajene n'urubyiruko rwose turarutumiye. Hope in Christ ya Kicukiro Sanga. Yego, mu ntara ivuga ubutumwa ya Rubirizi. Nkuko babwiye na Vandredi tuba turi kumwe na Makariyosi yo mu Rugunga. Ubwo guhera Vandredi tuba turi gutarama kugeza ku isabato. Izo zose zizaza ziririmbe natwe turirimbe ku gitaramo giteguye neza guhera saa munani. Korali ya mbere izabihaguruke. Gahunda zizaba zitangiye. Urakoze cyane. None Visi Perezidante, nagize impungenge ko hari igihe habaho igihe abantu basiganiye ibintu ari iby'umuntu umwe akabikora nyine akamenya uburyo arwara nabyo ariko iyo bibaye bya bibiri. Umucyo wa Kristo akavuga ati abatwara umucyo bazabikora bazabararika bazaza cyangwa abatwara umucyo akavuga ati umucyo wa Kristo bazabikora. Ako kantu se nageze k'impungenge kima agaciro cyangwa ugaya agaciro simbi ako kantu rero nikaveho. Dushyize hamwe ku buryo udashobora kubyumva. Ubundi repetition tuzikorera hamwe tukarepetera hamwe indirimbo nyuma abayobozi bagahura bakaganira ku gikorwa nyirizina. Rero dushize hamwe cyane kandi nta gasigane karimo. Mese igihe kumwe muzaririmba indirimbo zimwe cyangwa umucyo wa Kristo muzaririmba izanyu abatwara umucyo baririmba izabo ariko byitwa igitaramo cyateguriwe hamwe. Reka. Ubu ngubu indirimbo twarazihuje bizaba ari ibintu by'ibitangaza binejeje. Murumva niba turepetera ngo indirimbo abatwara umucyo babonemo n'umucyo wa Kristo cyane rwose. Twarazihuje ni ibintu biryoshye ahubwo turakurarise kuri iyo saha ya saa munani. Ntituzakubura ahangaha. Uzayoberwa niba ari umucyo wa Kristo uririmbye niba ari abatwara mucyo. Ni ibintu byiza cyane by'abantu bahuje kandi bakorera Imana. No kurarika muri kurarikira hamwe. Turi kurarikira hamwe nta muntu ufite ibye ngo ndagire ibye.
turi hamwe nkuko tubonye hanga n'ubutinze gatoya urabona twese utamenya ngo nwabatwara mucyo ngo numucyo turaba twese turi gusubiramo indirimbo zimwe kugira ngo ibintu byacu bizabe biryoshye biteguye neza ye urakoze abatwara mucyo bati turiteguye umucyo wa Kristo bati turiteguye ariko sabandi namwe muteza amatwi radijwe ry'ibyiringiro bava hano Kakiru muri intara y'ubwo butumwa Kakiru n'ahandi hirya no hino bakunda izikorari cyangwa bakunda umurimo w'Imana nabo bariteguye bwana Fibe rero murabashakaho iki kuri ijo murakoze cyane icyo tubashakaho abantu b'inshuti abantu bakunda korari abatwara mucyo bagakunda korari umucyo wa Kristo ndetse ikiruse bakaba bakunda n'itorero rya Kakiru icyo tubashakaho cyamire ni inkunga yo kubaka urusengero rw'Imana buri wese azaze kuri ya sabato y'itariki 30 afite inkunga yo kugira ngo adutere ingabo mu bitugu kugira ngo iyi finisaje turi muri urusengero rwiza rwa Kakiru ibashe kuboneka rwose hanyuma tubone aho dusengera kandi hasukuye mbega hajyanye n'icyerekezo cy'umujyi wa Kigali reka ngushimire cyane hategeka Imana Philibert ushinzwe discipline muri korali abatwara bucyo ya Kakiru murakoze cyane abantu nibareke kuza imbokoboko mu murimo wa data harakenewe kugira ngo urusengero Kakiru barusengeremo nawe uzarusengeramo mu buryo umwe cyangwa ubundi ntiwamenye Uwingabire Marie Louise ushinzwe imibanire muri korali abatwara mu cyondo gushimye cyane murakoze cyane Brigitte uturi korali kabantu rwose ni byiza uko dutura imitima yacu ariko imitima izazanye n'amafaranga tukeneye amafaranga kugira ngo tubashe kuzuza inzu y'Uwiteka abantu baradufashije cyane kuva muri fondasiyo operasiyo Barco no muri operasiyo finisaje dukeneye amaboko yabo cyane abantu bari mu mujyi wa Kigali abari hanze mu mujyi wa Kigali n'abari hanze y'igihugu nabo birashoboka Western Union zirakora n'ubundi buryo bwinshi bwo kuba bakoresha bohereza amafaranga yabo yaba wodrimit kandi Imana izaba umugisha ndagushimye cyane Brigitte Twagirimana sekretari wa korali abatwara mucyo murakoze cyane Miss Presidente turi korali kabantu turi kujya kuva inyuma tujya imbere dukeneye sima kuko hasi mu by'ukuri nta kirahakorwa dukeneye sima turacyakeneye amarangi dukeneye n'amakaro yo gushyira hasi yewe dukeneye n'intebe nziza cyane zo kwicaraho rero twiteze ko kuri icyo gitaramo cyo kuri iriya tariki ya 30 twizeye ko abana b'Imana bakunda kumva ubutumwa bwiza byaba binyuze mu ndirimbo byaba binyuze mu ijambo ry'Imana kwizeye ko batazaza imbokoboko reka nshimire cyane Vice Presidente wa korali umucyo wa Kristo Anne Marie Mukabu reka dushimire korali abatwara umucyo ndetse na korali umucyo wa Kristo ku ishyaka ry'umurimo bafite kugira ngo inzu y'Imana itangire gusengerwamo n'amahanga yose niyo mpamvu buri muntu wese nyine nawe umukoro we cyangwa se inshingano ari ukufatanya n'aba bana b'Imana kugira ngo urusengero amateraniro makuru azasange rwose twiteguye kurusengeramo kandi ibyo byose birashoboka hamwe na Yesu niwe udukoresha dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga ubwo rero waba uri umudiveniti wa mutari umudiveniti iki gitaramo kirakureba uzitabire kandi ugendane n'ituro ryawe ubundi Imana iguhere umugisha mu kwitanga unayikorera hanyuma rero tubashimira ngo bakomeze umurimo kandi iki gitaramo kizagende neza duhite rero twerekeza muri korali abavandimwe korali abavandimwe ya hariya ijaramani korali abavandimwe yo kwitorero rya Vadiventiste umunsi wa karindwi rya Karama mu ntara ya Jarama igiye kumurika indirimbo z'amajwi ndetse n'iz'amashusho ni kuwa mbere w'iminsi irindwi dimanshe tariki ya 30 mu mwezi wa gatatu 2024 bazaba bari kumurika izi ndirimbo ngo byifashe gute rero reka twerekezeyo mikoro maze ubundi twumve icyo batangarije radijwe ry'ibyiringiro baganira na mugenzi wanjye Celestin Habimana
tugiye kuganira n'abayiyobora bayishinzwe kugira ngo tubimenye. Nsabimana Dani ni prezida wa korari. Nsabimana Dani, tugwaye ikaze, utubwire n'abavandimwe abo muri bo. Murakoze cyane. Ni korari yavutse mwaka w'1997 hari mu kwezi kwa munani, yari abaririmbyi bagera kuri 18 icyo gihe, ariko uyu munsi ifite abaririmbyi 34. Ni mu rugendo rurerure cyane n'amateka atandukanye yayo, ariko yavutse ari korari ibazwa ku itorero rya Jarama muri icyo gihe cyo muri 1997. Ku mpamvu zo kwagura umurimo, iryo torero rya Jarama ryaje kubyara amashami atandukanye, harimo Karama n'ubundi, harimo ryitwa Karenge, ririmo ryitwa Kiryama. Hanyuma ayo matorero nayo, ayo mashami aza kuba amatorero. Hafata umwanzuro kubera ko korari yabonekaga kuri ayo mashami yose, hafata umwanzuro n'inama ya Jarama, inama y'itorero yemeza gukora abavandimwe yegukira ku ruhande rw'itorero rya Karama. Nuko byagenze rero nyuma y'umwaka 2010 twegukira Karama, tubakora abavandimwe n'undi yagiye yakomeje iryo zina. Twagiye dufite abaririmbyi bari munsi y'aba ngaba, ariko tuza gushaka imbaraga muri bagenzi bacu, turiyegeranya tubaba abaririmbyi bajya kuri 34. Okay, abaririmbyi 34 ni umubare mwiza ushimishije. Ni abagabo n'abagore, ni abasore n'inkumi? Bose turabafite, tumeze neza nta kibazo. Biragoye kutanga igipimo cy'uko umuntu abibona kandi arimo, ariko koko twe turi abakristo biroroha burya. Nyamuraga Jerome ni umutoza wa korari, tureka tukwakire tubwire imirindire yanyu mubone hakafite mugeranyije mugeranyije n'izindi mwumva wenda ziri imbere yanyu, mwe mubona bihagaze he? Korari abavandimwe, iyo ndeba aho bahagaze ubu ngubu nkurikije nuko twari tumeze mbere mu miririmbire, dufite imiririmbire isa nkaho iri kugera ku rugero rwiza. Ndavuga isa nkaho kuko hari korari ziba zaratembeye zirumvikana, ariko natwe ngo tugezeho ubu tuma tubwishimiye cyane ko dufite n'umutoza mukuru uri hejuru yanjye udufasha, witwa Ntihemuka John, bityo bikaba bituma gukora korari mu rugero rwiza. Ntihemuka nzi cyangwa n'ubundi hari uwo nzi wani Kigali? Yego, Ntihemuka John uzi w'i Kigali. Yego, niwe ugerageza kudufasha kandi aradufasha tukabyishimira cyane. Abafasha iki ubwo ngubwo? Adufasha cyane mu kugorora amajwi kuko buriya ntabwo nubwo iyo mpano iba ihari, ariko hari igihe ibitagenda neza. Aradufasha rero kuringaniza neza amajwi akayagorora neza, bityo nanjye tugafatanya. Murakoze. Tujye no kugira iki gitaramo mufite. Yego. Nyamuraga Jerome, igitaramo cyanyu giteye gite? Giteguwe gite? Igitaramo cyacu rero ukuntu giteguye, giteguye neza cyane, cyaratugoye ariko uko bigaragara kizagera ku rugero twumva twifuza kandi turabyizeye. Igitaramo twateguye twitonze kuko niba warabibonye dufite audio ebyiri zateguwe, zikoranye. Ariko imitegurire y'igitaramo cyacu uburyo iteye, kubera ko tumaze igihe kirekire, nk'uko wabyumvise perezida yakubwiye ko twatangiye 1997, twasanze rero tugomba gutegura nibura ibintu birenze audio imwe, dutegura ebyiri ndetse dushyiraho na video imwe. Ubwo rero ibyo giteguye byanga bikunze twize byashidikanya ko dukurikije ibya mbere twatangiriyeho, twizeye ko n'ibindi bizagenda neza. Murakoze. Tuzashyira umuzingo wa mbere wa audio witwa Tube Maso. Ni indirimbo iboneka muri izo ndirimbo 10 za mbere twateguye. Noneho hari na audio ya kabiri yitwa Turi Hafi Gutaha. Audio ya mbere igizwe n'indirimbo 10, audio ya kabiri nayo igizwe n'indirimbo 10. Izo ndirimbo rero nizo twakuyemo DVD y'amashusho, nayo igizwe n'indirimbo 10. Bivuga ngo iz'amashusho twazikuye muri izo audio ebyiri. Izo z'amashusho zo ni zingahe? Ni 10. Ni 10. Yego. Urakoze cyane. Turi kumwe kandi n'umubitsi wa korari yitwa Tshishime Jerome. Tshishime Jerome, amakuru? Amakuru ni meza. Celestin. Yee, niko ye? Karame. Iki gitaramo rero kiraba ryari? Kiraba shangahe? Muraba muri kumwe n'izihe korari? Iki gitaramo kizaba kuri 31 z'uku kwezi kwa gatatu. Kandi icyo gitaramo kizatangira ku isaha ya 3 za mu gitondo. Hari amakorari menshi rero twatumiye kugira ngo tuzabe twifatanye kuri uwo munsi. Ayo makorari harimo Integuza z'Umwami,
yokwitorero rya Nkanga inaravuga butumwa ya Rweru akazamo indi korali ya kabiri yitwa abaririmbyi b'umwami yokwitorero rya Muhima ivuga butu inaravuga butumwa ya Muhima akaza n'indi korali bitaga na Yesu yokwitorero rya Rwinashya inaravuga butumwa ya Rukumberi akaza n'indi korali bita abarwane abagwaneza yokwitorero rya Gafonzo inaravuga butumwa ya Rukumberi ariko akaza n'andi makorali menshi yo mu ntara yacu ya Jarama azaza kwifatanya natwe kuri uwo munsi ndumva amakorali tuzaba twifatanyije kuri uwo munsi ari menshi ariko amwe muri ayo harimo ayo ngayo mumaze kukubwira haruguru mu muzatangira asanga aho bw'igitaramo igitaramo kizatangira saa tatu za mu gitondo zuzuye ibitaramo bya hose biba bimeze gute ibitaramo bya ngaha mu ntara yacu ya Jarama ni ibitaramo biba bishyushye cyane kandi bikitabirwa n'amakorali menshi akarusho rero ni na korali abavandimwe twe tuzatura akarusho kuko igitaramo cyacu kiriteguwe cyane twagifatiye igihe nanjye muvugana gutya ndi mushya muri korali ariko ni korali ikomeye cyane nyimazemo hafi umwaka hari amakorali menshi agera muri atatu ariko nishimiye kuba muri korali abavandimwe bityo ni korali iririmba neza cyane kandi nifuje kubamo njye na madamu wanjye twese turiyo rero icyo gitaramo kizaba gishyushye kuko twatumiye amakorali menshi abizera muri rusange twarabatumiye bafite ubutumire bwacu kandi hazaba hari ibintu byinshi bishimishije kuko no kubakira tuzabakira rwose twarabyiteguye bihagije muzakira abantu bose bazaza mu gitaramo nk'uko bakubwiye ndi kontabure kandi kontabure nicyo yashinzwe ukuvuga ngo habayemo no kwizigama no gukora ku mutungo kugira ngo buri muntu wese uzaba yaje muri icyo gitaramo mbere yo kumuha ibihangano byacu tuzabanze tumuhanze no mu bigendanye n'igifu kugira ngo bazaze bazabikurikirane ariko banahaje urakoze cyane turi kuba kandi na Munyaneza Emmanuel ni umujyanama w'ikorari akaba n'umukuru w'itorero mukuru kuri itorero rya Karama Munyaneza turashima Imana yego imikoranire imibanire y'iyi korari abavandimwe n'itorero rya Karama bihagaze bite murakoze cyane kuri aba bavandimwe ni korari kwari nziza cyane mu itorero ni korari dukeneraho imirimo ikaboneka ibijyanye n'iby'itorero muri make ni korari irimo abantu bakuze kandi bumvira hari urubyiruko rurimo rumvira hari abakuze barimo barumvira ku buryo mu bijyanye n'umurimo mu itorero bimeze neza nko mu kuririmba baraboneka muri gahunda zindi z'itorero baraboneka urumva ni korari nziza twishimira ku buryo mubona kubagira bifite akamaro kanini ahubwo twibure yaba ari ikibazo nko ku itorero ni korari irimo abantu nk'uko nabikubwiye bakuze bashaka kujya inama bashaka kugira imirimo myiza bakora urumva kuyibura yaba ari ikibazo bariza cyane kandi iyo ugiye kure usanga no mu nshingano nyinshi z'itorero babonekamo hari abadiyakoni wumvise ko undi umukuru w'itorero nanjye mbarizwamo muri korari kandi umukuru w'itorero abadiyakoni kazi rwose abanyamabanga b'itorero umubitsi w'itorero babonekamo iyo korari urumva ko ari korari ifite akamaro itorero cyane hanyuma rero iki gitaramo cyabo nk'itorero mukiteguye gute rero rwose igitaramo turacyiteguye cyane kuko iyo bigaragara nk'uko mbikubwiye rwose twatoye amakomisiyo kugira ngo bigende neza ku buryo abantu bazaza batugana tuzabakira mu buryo bwiza cyane ni ukuvuga ngo nta muntu uzabura icyicaro kubera ko hari abashinzwe ibyicaro nta muntu uzabura kuko babikubwira babanjirije kwakirwa kuko abashinzwe kubakira ari ibintu biteguye neza ubone mutarame kahave tutarame kahave rwose guhera saa tatu tariki mirongo itatu n'imwe ubwo nk'umukuru w'itorero rero mukuru ni icyo wahamagarira abizera murakoze icyo wahamagarira abizera rero ni ukwitabira bakaza muri icyo gitaramo kandi hakabaho gutega amatwi ibyo birumvikana ariko nanone ntekereza ko nka korari bakubwiye imizingo igera muri itatu bagiye ebyiri ndetse na dividi urumva ko ni igitaramo nterankunga icyo tubasaba rero ko babizirikana nyine bakabazaho no gutera inkunga korari kugira ngo umurimo ukomeze ujye mbere reka ngushimire cyane umukuru w'itorero mukuru ukaba n'umujyanama w'iyi korari abavandimwe Munyaneza Emmanuel ndagushimiye cyane murakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha urakoze cyane Nsabimana Dani perezida wa korari abavandimwe namwe murakoze cyane ndagushimiye cyane Nyamuraga Jerome umutoza
Yego murakoze namwe turabashimiye. Ndagushimiye cyane tushimire Jerome umubitsi wa korari. Yego murakoze cyane. Karimana Dani Pazda. Karame karame. Murabwira icy'abantu murahamagara icy'abantu kuri uyu munsi w'ibirori bikomeye kuri mwebwe. Icyo nsaba abantu bose twatumiye nkuko mujyana bimwe twatumiye abantu benshi cyane basaga 1500 twahaye invitation. Basaga 1500 bari mu mpande zitandukanye z'iki gihugu ndetse no hanze yacyo turabifuza aho kuba baboneka mu gitaramo. Bigenze neza turifuza ko iki gitaramo kizaba live kuri YouTube channel ya Korari Abavandimwe. Wow. Nibigenda neza abatari mu gihugu batazabasha kuhagera n'abatari hafi y'intara yacu ngo babashe kuhagera icyo gitaramo kizabasanga mu nzi wabo. YouTube channel yitwa ngo ikigo yitwa Abavandimwe kwaya Karama. Hari indirimbo ziriho kugeza ubu? Indirimbo zirajyaho uhereye kuri uyu mugoroba ziratangira kugeraho rwose. Ukatwemereza kuzagira igitaramo cyiza Nsabimana Dani Preza wakorera Abavandimwe. Murakoze. Reka dushimire rwose korari y'Abavandimwe hariya ku itorero rya Karama mu ntara ya Jarama. Urumva ko gahunda yabo irateguye, irateguritse, irasobanutse. Abantu mujyeyo nyine muzarya, urumva mujye ibitunga umubiri ariko kandi murye n'ibitunga umwuka nyine by'ukurya by'umwuka, ariko kandi munabashyigikire kugira ngo ibikorwa nk'ibi byiza baba babagejejeho bikomeze kwiyongera. Korari ikomeze gutumbagira mu ivugabutumwa. Rero twashimira korari Abavandimwe rwose, urumva ko ntako batagize barabazirikanye. None akarusho akarusho mwiyumvire byonyine kuba igitaramo kiri kuri kizanyura kuri YouTube mu buryo bwa live streaming. Inayo n'indi ntambwe rwose umuntu yavuga ko amakorari yo mu cyaro ari kugenda yihagararaho cyane, agaragaza yuko nayo atari agafuka imvugwa rimwe. Reka rero tubashimire Abavandimwe, hanyuma ariko kandi duhita dukomeza mikoro yacu tuyitembereza mikoro yacu dukomeze tuyitembereza twerekeza n'ubundi mu karere ka Kirehe hariya muri Siri y'Amajyepfo y'Uburasirazuba bw'u Rwanda, hariya Iburasirazuba muri korari Ubutumwa Buheruka yo ku itorero rya Mulindi mu ntara ya Matahiro. Nyuma yo kudushyikiriza rero indirimbo zayo za mbere, baravugamo ubutumwa ki baganiriye na mugenzi wanjye Celeste Habimana, maze akaba agiye kuduha inkuru irambuye. Uri ku bwayo Erkan, tuguhaye ikaze kuri radiyo y'Ibyiringiro. Murakoze. Iyi ni korari Ubutumwa Buheruka, ikaba ari korari igizwe n'abarimbyi 30, ikaba ari na korari ifite na junioro, ikaba ari korari yatangiranye n'itorero rya Mulindi rigihangwa rikiva mu ntara mu itorero rya Matahiro ariho ku cyicaro cy'intara hagati ya 2008 na 2009. Ni nayo navuga ko ari korari nkuru ku itorero rya Mulindi. Abagabo, abagore n'abasore n'inkumi, ariko umubare mwinshi nabubatse. Izindi ni za mbere ubwo ngubwo? Iyi ni volume ya kabiri, ya mbere yari nshinzwe 2012, nayo ibaha kuri radiyo y'Ijwi ry'Ibyiringiro. Ariko izi ndirimbo twazironshinze mu mwaka wa 2023 mu kwa cyenda, ari indirimbo 13. Ndetse izi ndirimbo zikaba zikozwe no mu buryo bwa video, ziba no kuri YouTube channel ya Korari Ubutumwa Buheruka. Ubutumwa Buheruka kwaya. Turi kubona Nzayisenga Marcel, ni umwanditsi wa korari Ubutumwa Buheruka. Watubwira indirimbo muzikirije ngo ni izihe, mu kanya twinjire no mucyo n'ikiri muri izi ndirimbo? Murakoze cyane. Uko mubivuze, ni njye sekereteri wa korari Ubutumwa Buheruka. Indirimbo rero tubashyikirije ni Bigigi, yitwa Ubuzima Tubayemo. Muri make rero ni indirimbo 12 zifite amashusho kandi zifite na audio. Intego yacu zikaba ari uko twamamaza ubutumwa bwiza, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga muri Matayo 24:14 ko ubutumwa bwiza bw'umwami buzigishwa mu isi yose, nuko imperuka igahera ko ikaza. Indirimbo ya mbere yitiriwe na DVD yitwa Ubuzima Tubayemo Yerusalemu, umutoza ariko yanyunganira akakomeza akazivuga. Muri izo ndirimbo harimo Aburahamu, nk'uko yavuze Ubuzima Tubayemo Yerusalemu, Aburahamu, Dukore, Eliya, Irihebye, Isabato, Katarina Wumu, Turaririmba, Reka Tugushime, Umukozi ku Murimo, Umukunzi n'Umusamariya. Izi ndirimbo rero ziri gukora iki aho ngaho ku itorero aho Nzayisenga Marcel?
afet muri kubona ko zaje zikenewe ndirimbo zacu zirakunzwe cyane zirakunzwe ku buryo buri hejuru abantu barimo barazijyana bagenda kuri YouTube abantu barazifite ku mafurashi no ku mazimurikadi ubusanga mbese zikunzwe cyane abantu bahusubira bazicuranga nta kibazo urugero rero hari nk'iyi mwise ngo umukozi ku murimo hano mutangamo ubutumwa ki aho tuba dushishikariza abizera cyangwa se abantu bo kubazumva gushishikariza umurimo kuko umurimo niwo dukora mu byose ubwo ni yo tuma ubutumwa bwiza kandi uwo murimo ukadufasha mu gukora ibintu byose ndetse bikenera mu murimo mu imana n'umuri twashaka kugaragaza yuko duhura n'ingorane nyinshi ariko imana ikaturwanira ikatuba hafi urebye ni aho ngaho twashobora kujyana muri banki yaho ariko iyo yindi mu mirimo y'imana duhura n'iyindi ngorane nyinshi niyo ngingo twadukore iyo yindi rero ya yindi yitwa dukore na mbere niyo byo dushishikariza abantu bose kujya mu kazi nyine tugakora tugakora n'ibyo turya kandi tugakora n'ibitunga umubiri n'ibikora imirimo y'imana turi kumwe kandi na Mwamini Jeanine ashinzwe imyambarire muri korali murakoze cyane ni uvuga ngo uje yambaye ikanzu itari ndende umusubiza yifu nk'abakristo muri iyi minsi rero tugenda tubona imyambarire hirya no hino itandukanye ndetse bamwe na bamwe tukagenda tuyigana ariko nanjye nk'ushinzwe imyambarire muri korali ngerageza uburyo ki kugira ngo ya myambarire tubona hanze abantu bamwe na bamwe bagiye batandukanye bambara kugira ngo nk'abakristo nkatwe twamamaza ubutumwa bwiza hirya no hino ku isi kugira ngo n'imyambarire yacu igaragare yuko turi mu murimo tubwiriza ubutumwa bwiza muvuga ko ari ubuhe buzima kandi mukavuga ngo turi ubuhe gutenora muri iyi minsi tugenda tubona ubuzima tubayemo bumwe na bumwe butandukanye buri wese afite uko abayeho hari ubuzima bugoranye hari ubuzima bworoshye ariko tugerageza uburyo ki ubwo buzima tubuhuza niba uduca intege tukagenda dukora umurimo w'imana Mboniga Jean de Dieu ashinzwe iterambere rya korali ni umwe mu baba hafi korali bakayifasha mu buryo butandukanye turakwakiriye cyane Mboniga Jean de Dieu murakoze cyane murebye murabona muri mu muvuduko ukwiranye n'umubare w'abaririmbyi ukwiranye n'imyaka mumaze ukwiranye n'intumbero mufite murakoze cyane cyo imbere cyane mu muvuduko ukomeza kubera ko twifuza kugera kure hashoboka ndetse twifuza kugeza indirimbo zacu n'ahandi hirya no hino kandi turi kumwe n'umuvuduko w'iterambere nk'uko bisanzwe ni ukuvuga ngo aho mugeze ntabwo muhishimiye mwifuza ibirenze ibi ngibi mwifuza ibirenze kubera ko iriya ndirimbo ivuga ibintu byose harimo gukora kugira ngo umuntu abone itunga umubiri abone itunga ubugingo ndetse ararikire n'abandi bose gusangira ishyari ry'umurimo uwo ari wo wose rero ufatanyije n'iterambere burya mu buzima tubayemo iyo ushimiye iterambere ry'undi abasha kugera kure hashoboka mu by'umwuka reka nsubire kwa Yohana izi ndirimbo rero weho muduhaye iyi package izi ndirimbo cumi n'ebyiri urazivugaho iki zihagaze so izi ndirimbo rero nk'uko duhamagarwa kwamamaza ubutumwa izi ndirimbo zagiye zikora ku mitima y'abantu benshi cyane ko ari nacyo twahamagariwe n'imana ikabidufashamo hari indirimbo yindi ivuga isabato uvuga ngo tugomba kwamamaza ubutumwa tukagarura abantu benshi kuri kirisito mu ndirimbo y'isabato ikabwiriza ko twita abanyamahanga ko hari ikiruhuko cy'isabato kandi umwami wacu agomba kuba mu mitima yacu mwamamariye hari indirimbo ivuga ngo turaririmba tukabwiriza ngo nyamara bamwe barabyumva ntibabyiteho ugasanga icyo ni ikibazo nk'uko twahamagariwe gukora umwe murimo w'ivugabutumwa twe tugomba gukora bikumvikana umuntu akaninira ariko ntibabyumvire bityo rero kuvuga ubutumwa tugomba kubuvuga cyangwa umutwe tukabuvuga ubyumva akabyumva umuntu akanga akaninira ariko yumvire nkeka ko n'abantu benshi wenda tunazishyira hanze y'abantu benshi bari bahari imitima y'abantu hari abantu yagiye ihindura bitewe n'uko hari abantu twagiye tujya dusura
n'abakecuru bakatubwira ati indirimbo zanyu nziza zigenda zidufasha ziduhumuriza nk'indirimbo bivuga ngo irihebye nuvuga ngo imitima yacu irihe ese iyo tubuze abacu bigenda bite ariko tukumva ko ari ihumure izindi ziraza ryari president wari umushinga utoroshye buriya rero w'umunyamakuru mu minsi yashize nabonye washyizeho ikiganiro kivuga ngo wenda muzika ni ifasha iti mu bitaramo kugira mu migendekere myiza y'ibitaramo sinzi niba wari wibwiye topike mu bikoresho bya muzika ngo twabanje twakemuye ikibazo kimwe cya muzika tugishyira ku ruhande ubucuruzi bwo tumaze twashyira ku ruhande ubu kuko twayirangije muri mwaka ubwo muri uriya mwaka duteganya ko tugiye gukurikizaho icyo gikorwa kindi iyo wenda nko muri uriya mwaka cyangwa se mu mpera tuba tubashyira izindi ndirimbo aba bakeneye babona bate aba kuri platform ya YouTube cyangwa se na WhatsApp dukoresha dufite na email ko mu nzu isanzwe n'amatelefone arakora yes nomero ya telefone wayitanga president nimero ya telefone ni 0785 192 0785 192 192. Ndagushimiye cyane uri ku bwayo Elkana president wa korali ubutumwa buheruka mbonye kwa jambo diye umutera nkunga wa korali ushinzwe n'iterambere ni cyo wabwira abandi bizera bahuye wanyu kugira ngo baze mufatanye n'iyi korali icyizere kugira ngo iterambere bazabashije ni uko dukomeje kujya imbere kandi dukenera n'abandi baterankunga baba abaterankunga batari abadivadise tugenda duhura na bo bakatwemerera kudutera inkunga b'inshuti zanjye muri rusange ugendanye na n'iterambere kuri ziriya wari utojeje yanajya no gukora izindi ndirimbo zirimo imana zikomera rwose ubu tugiye guhita tuzitangira nabyo ngo nabyo mubirimo muri kubikoraho ndagushimye cyane Mbonigaba Jean de Dieu umushinzwe iterambere umuterankunga wa korali ubu butumwa buheruka ndagushimye ndagushimye cyane Nzayisenga Marcel umwanditsi wa korali ubutumwa buheruka turagushimye cyane Mwamini Jeanine ushinzwe imyambarire muri korali ubutumwa buheruka ndetse n'ubusonga murakoze cyane turabashimye Niringimana Paul ni umukuru w'itorero umukuru ku itorero rya Murindi mu ntara y'ivugabutumwa y'amatahiro ari ku Murindi wa Nasho nk'uko bamwe bajya babivuga umukuru w'itorero turabakiriye munatubwire kuri iyi korali ubutumwa buheruka uko muyibona ihagaze ku itorero ryayo murakoze kwakira munyamakuru barazizi by'ibyiringiro tunejejwe no kubana namwe mu kiganiro Imana ibamugisha amen uruhare rwa korali ubutumwa buheruka ni uruhare runejeje cyane mu guhaguruka kwayo bahagurutse ari abantu badashaka kwerera amaboko bifuza kugira ngo ubwa mbere babashe kuvuga ubutumwa bushingiye ku ndirimbo ubutumwa bushingiye mu ndirimbo kandi buzi neza ko bujya bukenera n'ibikoresho bikenewe kugira ngo abari babashe gutambuka neza bageze ku iterambere ry'ibikoresho bitandukanye muzi bya muzika ntabashaka guhita ntondora aka kanya muramuzi neza ibijyanye n'ibikoresho bikenewe kugira ngo amajwi atambuke neza agere ku bantu bitunganye ntabwo rero bakomeje kuguma aho ngaho kuri iryo torero ahubwo korali imaze kugira imbaraga byabaye ngombwa yuko igiye gukora imirimo hirya no hino ku matorero atandukanye no mu ntara zitandukanye biba ngombwa yuko rero ubutumwa bwayo bukomeza kugira imbaraga ku kijyanye n'ibikorwa by'itorero rero nanone ni korali itiganda iyo itorero rifite gahunda y'imishinga runaka yo guteza imbere iryo torero ntabwo barera amaboko ngo bifate bonyine bajye ku ruhande rwabo ahubwo ni abafatanyabikorwa n'abandi bizera usanga rwose bafite imbaraga mu kugera ku itorero bantu b'Imana abana b'Imana bari mu murimo rwose bafite ishema ryo kukora ndetse no gukangurira abandi kujyamo banabo bakawukora bagashyiramo imbaraga Imana yabahaye korali ubutumwa buheruka wumvise rwose kuraje bafite wumvise morali bafite iri hejuru hari imatahiro ndahaherutse nubwo ntari ku itorero rya matahiro nyine ni hirya gato bita ndego asya icyaga kihema na cyambwe na nasho ariko
Celeste abantu bahari ndagubwira ngo bafite ikibatsi nivuga butumwa izi ndirimbo zabo Aburahamu amaraso dukore Eliya irihebye bavuga isiko yihebye isabato Kapernaum reka tugushime turaririmba ubuzima tubayemo umukozi ku murimo umukunzi umusamariya Yerusalemu ndetse na Yohana utyo bati nazo ziraje ziraje izaje mbere zirimo ku muzingo wa mbere zirimo nk'indirimbo dukwiye gukora dufite amahirwe Merikiseki umusuhuke twakubonye ryari igihe cy'akaga idarapo ubukwe Dawidi Yerusalemu ndetse na twamenye ibyawe bavuga bati rero izo ndirimbo nazo ziri gukora umurimo ukomeye hano tubarizwa pe nizikore n'ahandi ntabwo ubutumwa bahawe ari ubwo gushyira mu giseke ngo bapfundikire yabe ndabantu ajya ngagapfundike ngo gatera amatsiko uya mwivuga butumwa byo ahubwo ubutumwa bukwiye na wacyane itarangwa ngo ari twikirize intonga witwa Jotamu wariya ije mu mugakenyo yavuze ati abatwara mucyo ubukuru bwabo si ubw'ubusa ati ubunararibonye bwabo ntibakomerezaho maze inzu y'Imana isengerwemo n'amahanga bafatanyije na korari umucyo wa Kristo ati ku nsanganyamatsiko rero ibice bimwe nta bitaramo hamwe harimo kudasohoka ngo bamenye na ko ahandi naho ahana ubundi buro bweze kwitinya nabyo byatuma nta bitaramo bibaho ati Muhayimana turamwemera ahubwo bibaye byiza yajya nawe asohoka n'andi matorero tukamwigiraho ngira ngo kagendara Muhayimana ko agenda ahubwo wenda mujye mumutumira urumva ni henshi abakene bantu nanda zagenda gerayo uri nyamara Janete uri nyamata mu Bugesera Maranyundo avuga ati ku nsanganyamatsiko nibyo koko hari insengero nyinshi ziba zifunze ku isabato nyuma ya gahunda yo kuramya kandi ari nk'amakorari arenze imwe mu by'ukuri ku rwanjye ruhande numva hakagiye hahora ibitaramo bihimbaza Imana mu gihe nta gahunda z'itorero zidasanzwe zabaye maze abantu bagasusurutswa no gutaramira Imana ati murakoze abantu bakazamura impano zabo abantu bakagaraga erega naho n'urubuga rwo gukuza impano z'abagize itorero na wa wundi ukinjira mu itorero niwe azatinyukira hehe reka tujye mu ncamake z'amakuru twakugejejeho Kigali barifuza ko amateraniro makuru bazayakorera ku rusengero rwabo rwa Kacyiru korari batwara mucyo ndetse na korari umucyo wa Kristo bati twateguye igitaramo tariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu 2024 muzaze tubana hanyuma kandi mu karere ka Ngoma muri Firigi y'Amajyepfo Burasirazuba bw'u Rwanda bavandimwe kwayo yo ku itorero rya Karama harimo ntara yivuga butumwa ya Jarama igiye kumurika indirimbo z'amajwi ndetse n'iz'amashusho iki gitaramo kizaba ku itariki 31 zaba ari ku wa mbere w'iminsi irindwi dimanche tariki 31 z'ukwa gatatu 2024 kandi ngo kizaba kinyura no ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube imbona nkubone live streaming Nyabihu muri Firidi y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba bw'u Rwanda korari reba ku mukiza yo kwitorero ry'abadivantisi b'umunsi wa karindwi rya batikoti mbona revuga tugwa karisimbi iravuga iti kuri uyu mugoroba igitaramo cyagenze neza bwo bamurikaga ibihangano byabo kirehe naho ubutumwa buheruka ni korari yo kwitorero rya Murindi mu ntara y'Amatahiro nayo yamaze kudushyikiriza indirimbo zayo za mbere muzajya muzumva hano kuri radio y'ijwi n'umuzingo wa kabiri rero mugiye kujya mwumva hanyuma rero ubundi butumwa burimo mugakora icyo buba rarikira gukora mu karere ka Karongi korari urumuri yo kwitorero rya Gasura mu ntara y'Ivuga Butumwa Kibuye zashyira indirimbo zayo ku mugaragaro ku isabato tariki ya 30 z'ukwa gatatu 2024 indirimbo zanyu zari zangezeho WhatsApp yakwamye nuko ntako ndi muhanga muri Central Rwanda Firidi Olive Umuhoza ukwitorero rya Gahogo mu ntara ya Gitarama avuga ko amasezerano y'Imana atuma yihanganira ibibangamye ni mu ndirimbo ye yise yambereye ikinya mu karere ka Nyanza Central Rwanda Firidi twageze yo korari turi mu rugendo yo kwitorero rya Shyira irakugezaho gahunda y'ibikorwa by'ivugabutumwa umwaka wa 2024
babi kujijijo inguru ya korari umunezero yo kwitoroja rwesero mu kabagari hariya nayo tuzayigarukaho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha tubafite kandi twari tubafite n'ikiganiro bikosoke umwihariko w'imparo kuramya umutumirwa w'uyu munsi yari Gerard Muhayimana mwarimu wa muzika aho yavugaga ku byakosoka mu mwanya wo kwiga indirimbo muri gahunda y'ishuri ryo kwisa abato twagize n'insanganyamatsiko natwe abaganiriye hari bice bimwe na bimwe usanga nta bitaramo by'amakorari bihaba ugasanga harakonje cyane ugasanga urusengero rubarafunze basaha ikigoroba abahabura iki ubwo kandi umutumirwa Fulgence Murera niyo nzima yadufashije gusesengura iyi ngingo nk'umutoza w'amakorari umubwiriza ugenda agera hirya na hino mu bihe bitandukanye atubwira uko abyumva kandi Imana impuha umugisha nabo twaganire bose Imana ibahe umugisha ikiganiro tugisoza tutangira gutegura ikindi nange ndagukenguruke cyane mugari w'abarundi ndagushimiye cyane abagande bo baravuga ngo webale nyo webale sebo webale sebo webale katonda akwe omukisa katonda akwe omukisa aha eh okay nari celeste Imana aje difference uwe Imana reka kongere kwikiganira Imana no kuramya naho butaha shalom shalom. Nimwubahe Imana muyihimbaze muramye yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose mundirimbo mumivugo kwandika ibitabo ndetse no gushira mu ngiro ibyo tuvuga ntugacikwe n'ikiganiro Imana no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM kaka kawe kumusatikare urikira ngikandiro imana no kuba